impyisi mahoma, impyisi nahetse. Gisa wapfuye yarihuse, yariwe n'imbwa isirebera bunyenyezi ibye n'abayingana n'iyo nkubiri, murabyumva. Gisa wapfuye yarihuse, agahinda kanjye wabanakumva. Gukora imyaka ntarya ntaryama, impyisi mahoma, impyisi nahetse, kanyitura kurya uwo mbyara gatuna mbwene n'akandoye. Ubuzagasabo wacura intimba, Rwanda rwose ruraboroga intero, twaje ari Nyamirambo, igihugu cyose turarurwana, miyove yose na za Nyacyonga. Iyo zabatsinda na za Gasanze, Kagugu yose, Gisozi n'uko iyo Nyamijosi ndi kuwareba, nitwarutashya imvugo idahwitse, impyisi mahoma, impyisi nahetse, impyisi ibiheye ubwirinanura. Iti nshyira hasi njye mu Rugwiro, umuhutu nsanga waragatuye ndetse n'umututsi ugihumeka, nzabateranya barabanye. Abo baranywanye inyana n'imweru n'imico myinshi, barayihuje ibyo ku rucuncu bibaye inziko, ubwo mwana yinshi ababaye umwanda. Tubyina insinzi abacu bashize, abandi igihugu bagihunze. Tubyina tuzi ko twibohoye kandi twiboshya kandoye. Imana ubundi yabaga iwacu, ubushitani yararutashye. Mana Data, waremye umuntu, waremye benshi, waremye byinshi, menye ibyo nicuza aho wahombye. Mbarimo mbazi mbaru bukeye, nzaba ndurana, nzaba mbarirwa amazina nkayagira inkomoko. Turi mu kaga kana agahinda, uvuze yuko nyirinza apfuye, si uwo mwishe, si we gitera ubutumwa nk'ubu mu buhe bose. Abahanuzi ni mu kitwumva rwa bujindiri, turamuzi mu buhanuzi bwa Magayana, uzaza ashaka kumara abantu. Rwa bujindiri rudahaga, wariye imfubyi adutera intimba, ubu nta muturanyi twatabaza, izina wubatse urya nka Ngunda. Ko mbona ugundira n'iby'abandi b'imahanga, ukamwita umwanzi, bakwitaga inyangarwanda, ubarushije iki kutabihakana ngo turahunabunaho guhaha? Imitungo myinshi ubu yiswe iyawe, impyisi mahoma, impyisi nahetse, ngo ni imitungo itagira beneyo. Impyisi mahoma irya ntihage, impyisi mahoma irya ntihage, imariye abana hutu twatutsi, narayihetse, njye ndundarunda umuruho wanjye, ukubezera ubupfura mu nda bwo buri hehe? Ibi bifu byanyu ko bitanahaga? Murya akaribwa n'akataribwa, inda nini zanyu zimaze abantu, nimunakigira ku mateka yatubase ubugome nk'ubu. Ndanababwira muryana inzara, narababwiye ndabasubiye, nimudasenyera hamwe ubundi hutu twatutse ubutatu bwacu, nibuduhuze duhashye umwanzi. Ukugana nyote umuhe icyanyu, utarinze kwitegereza izuru, ibi byaje mwize kuronda amoko. Ubwo mwe pfundo ni wo musingi wo kwigobotura ishyano nk'iri. Ko mvuga nk'ibyo mukanjye inzara, impyisi se nk'iyo muhetsi, y'iki ko ari mahoma isigaje mwebwe? Wumva hanuye ubupfapfa bwanyu, wumbaye umwanzi muzampiga. Mushege rero, singe gitera, singe watwaye Kizito, mwumva Mupende cyangwa se Rwigara. Ibi mbona nawe ni nabyo ureba, inzozi ziteye uko usinzizi, singe Karosi, singe uzi byinshi, njye ndi umuhanzi w'umuhanuzi, abasaza b'ubu nabo ni ntabo. Mpemuke ndamukubu ihawe ijambo, ese abo mu rungano bo ni bande, bo mu nyangire yahawe ijambo? Ubu mvuze nk'ibi, ubu ni njye mwanzi igihugu cyose gihanze amaso. Ingingo urugunzu niho nkomoka, ugeze ku cyo mu bugani wacu, ingingimira ngira ni ntayo, mvoma hafi sinishira, aba basare barimo ingona. Aba bana buzuye mu mihanda, ibi byabo basigiwe na base, birimo abandi ingabo z'umwami batazi koga, baragatoye kuko aya mazi si yayandi. Ba basare barimo ingona, impyisi mu bana, impyisi mu banjye, impyisi nahetse, impyisi mahoma. Twongeye kubaha ikaze nshuti, muteze amatwi Radio Itahuka ivugira i Washington DC. Turi ku wa gatatu, ni tariki ya 17 z'ukwezi kwa kane, umwaka ni 2024. Kuri uyu mugoroba muri kumwe nanjye Serge Ndayizeye, ndi esikiza natinze, ariko nta byinshi nkeka ko kuba mfite kuri uyu mugoroba. Ndiza ko tuza kumarana nk'iminota isaha minota 15, kuko hari indi gahunda ndi bugire. Nkaba rero ntagiye ikiganiro cyacu uyu mugoroba, mwese nk'uko mubizi turabaramutsa bitewe n'aho muherereye. Abari mu byago mwihangane, abari mu kababaro mwihangane, abari mu bibazo bindi namwe mwihangane. Nta kitagira iherezo ku mpunzi ziri muri Nord Kivu, muri Sud Kivu, n'impunzi ziri mu bihugu duturanye, mwese turabaramukije. Ku bakunzi ba Radio Itahuka bari mu gihugu cy'u Burundi, muri za Uganda, mwese turabaramukije. Mwese tubahaye iyambo mu kiganiro cyacu cy'uyu mugoroba. Uyu mugoroba rero ndaza kuvuga ku ngingo zijya kugera kuri 3-4, nagiye mbona hari n'amakuru utuntu n'utundi duto duto, wenda tutaza gutwara umwanya muremure.
hari umuntu twari kubana ariko ndabona atarimo kuza tubwo nta kundi tuzabana nawe ubutaha kuko hari umuntu twari kuba twari gufatanya nawe ariko ndabona ati connecta ariko ntacyo bitwaye ubwo uko ikiganiro cye twari kugirana nzagishyira mu kindi cyumweru gitaha n'ibinkundira kuko mwibonye rero ndagira ngo mbahe update ku rupfu rwa Rujigiro abantu benshi mu Rwanda ari abanyandikira ari abantelefona ku vejo nabonye ubutumwa bwinshi bwinshi nyuma yaho nandikiye kuri X account yanjye ndakeka so far ubishobora kuba hari abantu bagera hafi mu 90 bakurikiye nyine ndetse bamwe bagenda bansaba nimero mu gikari nyuma yaho nari maze kwandika nyine ku rupfu rwa mze Tribere Rujugiro ayabatwa message nyinshi nagiye nakira rero abaca mu gikari abambaza bati tukuvugishe dute nakire abantu benshi benshi reka mbashimire ku by'umwihariko kuri information ya 1991 babashije kureba gusamira message ku rukuta rwanjye benshi rero bakaba baragiye bansaba yuko twaganira abandi bati twakubona dute ibi bita binyereka ko dufite ibibazo bikomeye mu banyarwanda dutewe n'ubutegetsi bwa FPR dufite ibibazo bikomeye bya politiki babeshya ko abantu babanye neza ariko murya ubashe kugenda utega amatwi buri wese kuvugisha umuntu arakubwira ati maze igihe ngukurikira ati nagize ubwo kuvugisha ariko uyu munsi ndumva ngomba kuko tuganira abandi bati ibi nibi nibi buri wese abasha guha makuru mu buryo bwe ariko akubwira ati tubayeho nyine muri ubu buryo ntabwo njya muri detaye kuko byashyira nabo bantu mu kaga ariko rero icyo ngira ngo mvuge ni iki kintu kirebana nyine n'uko abanyarwanda batangiye gutegeka gutanga amakuru no kuvuga cyane cyane ariko bavuga bati uyu mugabo arica nyine namwe nimwirinde nimuburire n'abandi uyu mugabo arica hari n'uwansekeje ati wumvise message ya General Bingira nti narayumvise rwose ati wumvise ibyo avuga nti narabyumvise ati rero ati nibyo tubwirwa ikintu cya mbere nabonye nongera gushimira abantu bose bandika n'abantelefona ikintu cy'urupfu rwa Rujugiro cyashegeshe abanyarwanda bo mu moko yose cyashegeshe abanyarwanda bo mu moko yose ku buryo abantu bavuga bati umuntu yakugire neza iyo umuntu yagufashije iyo umuntu yafashaga umuhisi n'umugenzi niyapfuye ugira akababaro ariko ufata no mu mugongo wo mu muryango abenshi bati ni ukutuvugira ko tutabasha kujya ku maradiyo yanyu ngo tubivuge ni ukutuvugira ukavuga yuko nyine twifatanyije nabo nubwo wenda twe turi abantu bo hasi ariko ntabwo twagira platforme nk'izanyu mwe muvuga ijwi rikagera kure murabyumva ubutumwa batanga bati mutuvugire niyo message ya mbere nabonye kandi nkumva ko ifite uburemere bw'abanyarwanda muri rusange nkuko twari tubiganiriye mugenzi wanjye Metro Sagara avuga ati yafashije abantu benshi ni nabyo rero nagiye mbona abantu bagiye banyandikiraho bati yafashije abantu benshi bo mu ngeri zose atitaye ku bwoko runaka atitaye ku idini runaka ibyo ngibyo abantu mu bo twaganiriye barabigarukaho ariko hari ikindi kintu wenda abantu batigeze ba pay attention ibintu by'amakuru yavugaga yuko Rujugiro yaba ari mu nzira ashaka gutaha ibintu bivuga yuko Rujugiro yaba ari mu nzira ashaka gutaha aha ndagira ngo tuatinde tubanze twanalize ubundi izi nkuru zicurwa zite kuvuga yuko umuntu ashaka gutaha ibi bintu bamwe dushaka kuba tuyifata tuti ni fake news ariko burya haba ari propaganda machine byicaye inyuma ibitegura ifite ibitegurira ariko ibifite message hari cyo twita nyine information locale ziba zigenewe abanyarwanda mu gihe bo bategura ikindi kintu ariko bo bakamisridinga audience locale y'abanyarwanda iti Rujugiro banandikaga ati Rujugiro hari igihe bigeze kwandika igihe umudamu yatabarukaga bade wenda byibuka bavuga yuko ngo yaba ari Kigali yagiye mu nama Kigali cyangwa yagiye mu Rwanda ubundi mu minsi ishize bamwe batangiye kuvuga yuko ngire ngo agiye gutaha mu Rwanda biya bintu rero babihatse iki nk'uko bamwe babimbwira cyangwa bavuga bati babifite uburemere
nuko abategura imigambi mibi baba bafite nuko babanza kwisasira icyo twita consommation locale bakamaze bagasasira imigambi yabo bakabanza bagakwiriza inkuru nk'izo noneho bamara gukwiriza inkuru nk'izo abantu bakabarizo bahugiramo mu gihe hari nk'ibindi bikorwa bitegurwa yari maze iminsi bivugwa nkabona nyine ku ma YouTube bitradinga ariko iyo uvuganye n'abantu bari hariya bavuga bati systeme dukoramo turayizi dore uko bategura dore ko bakora ibikorwa barabanza bagakora bagakwirakwiza ibyo bintu nyine twakwita ko bigenewe consommation locale abantu bakari ibyo bahugiramo utu YouTube turura dukora inkuru nk'izo tunyanyagiza ku mbuga nkoranyambaga ariko uburi inyuma y'uwo mugambi abahari abarimo gucura umugambi ibyo rwose ndabyumva kandi ngiye ntabwo ngize ngwe ndajya gukurikirana ngo menye ngo nizihe cano zabivugaga nizihe cano zavugaga yuko Rujugiro yaba ari mu nzira ashaka gutaha inkuru nyamukuru yari hari nuko iyo option yari hari iyo option ariko kuba yari hari ku ruhande rwa leta bayifuza leta y'u Rwanda yifuzaga kugirana ibiganiro na Rujugiro leta y'u Rwanda yakoraga ibishoboka cyane cyane muri aya mezi nk'abiri atatu yakoraga ibishoboka kugira ngo habe haboneka uburyo Rujugiro akwemera ko baganira cyo ni ikintu ngira ngo mu gifate woseriye ntihagire umuntu ugikinisha mu cyumve ko icyo kintu cyari gihari kandi nyirubwite yagiciye amazi iyo ni intambwe ya mbere ngira ngo twumvikane bivuze yuko hariya twahere tuvuga tuti twa YouTube turandika Rujugiro agiye mu nzira gutaha agiye gutaha ariko niba koko uwo mugambi hari leta y'u Rwanda itegura umugambi wo kuganira nawe wo kumubwira ngo baganire none ukabona utuntu tw'utu YouTube twinshi turi i Kigali turandika inkuru nk'izo cyangwa turatambutsa ibiganiro nk'ibyo mwibwira yuko baba bakuye information kugira ngo batwike ku mihanda y'i Kigali wambwa n'abantu bavuge bati ni inkuru zisanzwe ariko nta kuri kubiri inyuma ukuri kuba kubiri inyuma rero nuko iyo migambi bihari amakuru nabonye kandi source siri jana ku ijana nuko avuga ko muri aya mezi abiri atatu ashize iyo gahunda yageragejwe ndetse umusaza bamukontakse bamusaba ko yakwemera kuganira nabo ku buryo yakongera kwiyunga nabo iyo ni information siri ntabwo ndimo vuga izina kw'abantu b'i Kigali tuba tugomba kubaporteja tuba tugomba kugerageza kubabikira ibanga ariko iyo nkuru ni ijana ku ijana izo contact zarabaye umusaza baramukontakse ariko abacamazi arono bigenda bite rero iyo bagukontakse baguha proposal yo kuganira nabo ukayanga buri wese yakwimagina uko abishaka yabitekereza uko abishaka buri wese yatekereza uko abishaka nibuka mu majwi ya Jack Nziza ubwo yafatwaga majwi muri Afrika y'Epfo aza kubwira uwamufasha majwi ngo ni igihe mu gikomeye cy'ubuzima uko yamubwiye ndamwibuka mu majwi uko yamubwiye atuhemukiye His Excellency ati ni igihe mu gikomeye cyo mu buzima ibyo murabyibuka amajwi mwagiye muyumva hari amazina rero nabashije kubwirwa y'abantu bari bari muri mission bagerageza guhuza uyu musaza na Kigali dabori mission ituruka mu nda y'ingoma iyi mission niyo mu nda y'ingoma ni mission irimo izina rya Jeannette Kagame ni mission irimo izina rya Ange Kagame ni mission irimo izina rya Richard Murefu murumva ni amazina y'ibigugu ntabwo ari amazina mato ni amazina azwi donc Richard Murefu Ange Kagame Jeannette Nyiramongi urumva ni one family ni famille ikomeye ni famille ikomeye muri aya mezi rero abiri cyangwa atatu nkora bivugaga
uwo mugambi warakozwe wo gushaka uburyo ubutumwa bwagera ku musaza musaza baramukontakta ariko yabiciye amazi sero uyu muntu uri Kigali uko abisobanura aravuga ati bakoresheje umuntu uri hafi mu muryango hafi mu muryango tujya tuvuga tuti umwanzi wacu ashobora kuzaturuka handi ariko uburoroshye kuko umwanzi aturuka mu muryango bakoresheje umuntu uri hafi mu muryango kwa Rujugiro uyu muntu yitwa Turayisenga Freddy yitwa Turayisenga Freddy batazira Kimoshori yitwa Turayisenga Freddy batazira Kimoshori uyu mugabo akaba ari muri leta zimwe z'Abarabu cyangwa ari mu mujyi wa Dubai aho ari kumwe n'uwo bashakanye we umugore we sero uyu mu tanga buhamya twabivuganye akaba avuga ati uyu mugabo umudamu we yahawe umwanya na Perezida wa Repubulika Paul Kagame muri za nama z'abaminisitiri amugira deuxième conseiller muri ambassade y'u Rwanda iri muri leta zimwe z'Abarabu donc aho nabwo muhumve uburemere bw'i dossier umudamu bamugize deuxième conseiller muri leta zimwe z'Abarabu hariya za Dubai akaba ari second counselor muri Rwanda embassy muri ministère of foreign affairs cooperation of Republic of Rwanda kuva mu kwezi kuwa gatandatu 2022 kugeza magingo ya ari muri ambassade umudamu wenda navuga ko ari innocent kuko we ari mu kazi ka leta ariko tuzi neza ko bakoresha za Rwanda embassy ariko bashakanye ari we ryo zina rikomeye ligarukwaho nuko ari we wagomba gukora uwo mugambi wo kujya gushaka umusaza no kumugezaho ubutumwa kugira ngo yemere ibivuye kwa Richard Murefu kwa Kagame kwa Nyiramongi Jeannette no kwa Ange Kagame aha rero wahitumva uti nyiri gutanga makuru ajyanye ubutumwa ati cyangwa akavuga ati nze baragushaka dore abantumye naba dore icyo bifuza akababwira ati simbyemera suite yabiyihe icyo tutaramenya cyangwa ataramenya nizere ko wendeje nzaba mbizi nuko ambwira ati sinzi niba barahuye imbona nkubone magingo ya cyangwa ubutumwa yaramuhere kuri telefone cyangwa araho bahuye ibyo byo arambwira ati sindabimenye atari ko nukomeza gutohoza ariko iyi information ya mbere yo iyo abantu bagomba kuyimenya bagomba kujya muri public abantu bakayimenya ni kibazo gikomeye konje ntabwo bino bintu nkunda kubikurikirana ariko iyo umuntu abantu no ari proche ya famille udashaka kumwikanga no kumukeka niho bigoranira rero banyarwanda murabyumva icyo nshaka kuvuga nga ndanga kugira ngo ugerageza gutanga information kugira ngo n'uyu bivuga wenda umuprotege kuko babagomba gukomeza gukora akazi kabo hariya ariko niyo mpamvuga nti hari igihe bavuga bati kubyihanganira abaturaniye foge tubibabwira mukabivuga mwebwe mufite uruvugiro n'amacano kugira ngo mubitangaze so nabibabwiye nti umudamu we rero yitwa Umutoni Inesi bamunometinze mu kwezi kwa gatandatu 2022 muri ambasade akaba ari kumwe n'umugabo we harijya Turayisenga Freddy izina rya Freddy rero kabari rero no kuvugwa ko ari we wari ufite iyo mission yo kora contact zo gushaka umusaza yitwaje ko ari proche muri famille kamuguyaguya kamusura cyangwa kamushaka kubahura kugira ngo amugezeho ubutumwa ubwo suite ntabwo nayimagina nyine buri wese yabishaka ukwe
buri wese abitekereza uko bindi ariko urumva ko message ku musaza yamugezeho ibyo byo ni siri kuko niba mwibuka izi nkuru zo tu YouTube navugaga bamwe mu bo twavuganya bambira ati zazimaze couple months zazimaze amezi zivugwa zigorokwaho hago najye kumenya ngo zatangiye kwandikwa ryari ariko ubwo twareba renje tukireka tuvuge mu mezi atatashize mu mezi abiri wenda nibwo mission yatanzwe yo gukontakta umusaza aha nago nagira umunsi specific wo kuvuga ngo ni itariki ni ariko ni muri orange twavuga tuti nibwo wenda mission yabatanzwe so iyo niyo update nari mfite rero kuri urupfu rwa muzehe nta kindi narenzaho ubwo ndizera ko nabandi bakomeza kugenda banyandikira bamamagara bambwira ibindi bazi kuburyo abantu bakomeza bagenda bungurana ibitekerezo ayo mazina nibabwiye nayo muyandike mukore ubushakashatsi kandi banyira ubwite bavuzwe niwumva bafite cyo kunyomoza bazampamagare bazanyandikire nzakura dollar de réponse mba ijambo babaze nibya biterwa n'iki kubizina ryanjye byaravuzwe ko nge nta yindi nyungu mfite muri iki kibazo gusa no mu muryango wa rujugira nibifuza kugira icyo bavuga nabo bazabivugeho ariko amazina nkaya yamenyekanye abantu bari hari yabavuga bati ibi ni ibintu duhagazeho bigomba kuvugwa wavuga rero ko izina rye ryavuzwe kandi atari byo yasaba droit de réponse ariko cyo giye nkamuha mikoro tukaganira nkamubaza impamvu cy'izina rye ryabayivugwa so byongere byumvikane Turayisenga Freddy Bita Kimoshori bivuga yuko akorana na Richard Moref Ange Kagame Jeannette Nyiramongi umugore wa Kimoshori cyangwa Freddy akaba yitwa Mutoni Ines akaba ari deuxième conseiller muri ambassade muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu Dubai yes urakoze cyane ndabona abantu ba Dubai mo baranyandikira hano nanabibonye abantu ba Dubai kuko bana twandikira ari benshi bati Imana ihiruko ridashira muzehe je Dubai rabaye ibintu by'imyuzure by'imvura nyinshi nabibonye no mu makuru kuri CNN ariko hari nabandi bajya bitwandikira iyi misiyo yacirangiye nibyo so nibyo rero navuga kuri iyi update nta kindi najya kwimagina hakindi navuga ntagifite information ubwo nizere ko no mu biganiro byacu byejo tuzadufite andi makuru tuzaba twabonye mu bantu bavuga bati cyo twabatangariza ariko protection yacu ni ikintu gikomeye rwose nababwira nti mugire ndabagahanti rwose ko information yose sensible cyangwa ngo kwiproteja ariko ikabasha kugera kuri public igomba kumenya ibikorwa by'umunyamaswa byikorwa n'iri ya leta yanyu iri aho ngaho kuko uyishira umurozi akakumara ku rubyaro public igomba kumenya buri kintu cyose aho bitereye impungenge no kuvuga ngo uyu mugabo ni proche muri famille ni proche ni muri famille murumva uburemere bifite rero umuntu muri famille buriya narujira mugire neza nta kuntu ushobora yabagira neza abandi bantu yaba yaragira neza abandi bantu ba rubanda uwo muntu abe atarageza agira benefit kuri we ariko no kugira ngo wenda wamuye mission Richard Murefu Jeannette Nyiramongi na Ange Kagame kwa mwizera kumukoresha no kubazi ko agomba kumugera akamuha iyo message yuko bifuza ko baganira so nyuma yo guhakana wenda sero uyu mutangabuhamya ndi mugambi ushaka gukora waracuzwe twize kutsabona makuru Hano Dubai hari imvura nyinshi yes peace trasala nizere ko mukomeje kwirinda ko nabibonye imyuzuri iri aho ngai wanyu nabibonye koko mwihangane nta kundi ibyo nibihe turimo twese ahatari imyuzure haba hari za uraga atari uruga haba hari za neje cyangwa snow ahandi imiriro bya yakagurumana nabwira rero namwe mwihangane aho ngaho za Dubai kandi nyine twihanganisha abanyarwanda bose bari ko muzehe niwe yaratuye nk'uko abenshi bakomeza kubyandika so update rero ni iya mbere ndumva nta kindi ndenzaho reka turekere aha ngaha ubwo dukomeze dutegereze mu bandi bantu bari i Kigali uko bagenda bifuza gutobora ngo bavuge kuko abenshi baba muri izi network
murebye ibitutsi byo kwishongora ngaha babandika murebye ibintu babavuga abashinyaguzi gusa bikwereka ko akaboko kabuka bakarimo oh mubuze umushoramari oh mubuze umushoramari oh muri mukiriyo muri mubuze umushoramari kavuga kuti ya kwigamba ku muntu mwamwishe nkaho namwe mutazapfa ya yumva narekiranga kuri inkuru ya mbere tukajya kuzindi inkuru zindi kuko ibi byo bizangira tumenya amakuru uko tugenda tuyakira tuyavuga kuri aditaho nabivuze ni uwumva ashaka droit de réponse muri aba navuze azanyandikire tuzakora ikiganiro mubaze impamvu ki amazina yabo yabavugwa kuri uyu musaza kandi ntaho bahuriye tika tujye ku ngingo yacu ya kabiri ingingo yacu ya kabiri nkuko nabivuga sindajya ngo nihute rwose mwabonye ibintu by'urugendo rwa Nyakarundi mu gihugu cya Uganda nawe ndeba abantu impunzi ziri hariya cyangwa abantu bari hariya bavuga bati ibi byo ni ibiki ibi byo ni ibiki nta wamenye ibyo ari byo ariko ushaka no kugesima ukavuga uti ukuri kwabyo turakubona none se none se iyo urebye wa mugani perezida Cyril Ramaphosa avuye Entebbe twari tubiganira mu magambo ahinnye yerekeza Juba uyu munsi namubonye nabwo mu bikorwa yari arimo uyu munsi none tubonye Major General Vincent Nyakarundi ahita ajya i Kampala hari ba bandi bazi gutebya bati ati anko ni ugomba guhabwa message harabavuze bati buriya ni message za anko bagiye gufata kuko bivugiye yuko mu byo baganiriye bivugiye ko mu byo baganiriye ku kibazo cyo muri Eastern ya Congo burasirazuba bwa Congo bavuze ko baganiriye ku kibazo cy'umutekano mu karere ariko cyane cyane iriya ntambara iri muri Congo aroro UPDF nkuko bizwi UPDF ntabwo irenvolve ku rugamba nkuko RDF irenvolve ku rugamba UPDF ntabwo kongikira mu majwi kwiri kuri front line irwana nayo nkuko irwana na RDF ejo mu itangazo ryasohowe na leta ya Uganda na South Africa imirongo ya nyuma bavuga yuko les accords de Rwanda na Nairobi zigomba gucirwa mu bikorwa ibyo twarahi tubabwiye simbitinda kandi mu byo banditse baganiriye hagati ya Nyakarundi na delegation ye na General Muhozi baganiriye ku kibazo cyo muri Congo none kibazo cyo muri Congo ko tukizi ni iki kindi bangana ku kibazo cyo muri Congo niba UPDF tashobora gufasha RDF muri Congo nuko General Muhozi ari wagombye gutanga message yibwira Nyakarundi ibyemezo by'inama y'abakuru b'ibihugu ubwo ndavuga M7 na Cyril Ramaphosa ndetse na Kikwete ko yari akomotse kuko bose baganiye ku bibazo by'umutekano wo mu karere none se ko ibinyamakuru byandika ko baganiye ku nama y'umutekano mu karere sekirite mu karere yo muri intambara muri Congo wavuga se ko Nyakarundi yagiye gusaba inama General Muhozi ku kibazo cyo muri Congo kugira ngo kibamarire iki cyangwa abamarire iki kandi batari key player muri ya ntambara wajya gushaka advisor yakuye impamvu kandi muzire ko mutari muri ya ntambara abenshi no mu basesenguzi twaganira uvuga ngo ubutumwa bahawe bagejejweho n'ubutumwa butomoye bw'abakuru b'ibihugu bari bamaze iminsi baganira hariya ejo kuwa kabiri no kuwa mbere bwavugaga ko iriya ntambara idakenewe ikibazo kigomba gukemurwa ariko kitakemurwa u Rwanda rukirimo u Rwanda rugomba kuvamo rugacyura abasirikare barwo kuko niba u Rwanda rudacyura abasirikare barwo ubwo nuvuga ko ruzarwana na South Africa ruzarwana na Tanzania ruzarwana na FARDC ruzarwana na SADC message yumvikana itomoye ko Kagame agomba kuvanamo abahungu be noneho Muhoza akabwira his uncle Kagame
tigende akabwira nyakarundi tigende ubwire my uncle kwa mwita ati nyakarundi ati ngwaye ubutumwa ubushyire uncle avane mu buhungu be aba aha ni wako abantu benshi babyumva kandi nanye nasanze uko bitekereza ntari kure yabo ku nta yindi mpamvu yihutirwa yidelegation y'u Rwanda I Kampala kuganira ku kibazo cy'umutekano wo mu karere cyane cyane intambara yo muri Congo mu gihe UPDF cyangwa Museveni ku gitike amazi iminsi aganira n'abayobozi batandukanye ku kibazo cy'intambara muri Congo bivuze yuko Muhoozi yatangaga message ivuye kuri M7 na bagenzi be Kikwete ndetse na Ramaphosa ibi ni ibintu numva byumvikana ntibisaba kuba uri umustratege muri geopolitique cyangwa ku mwanaliste wo ku rwego ruhambaye itangazo ryasohotse ngirejo nuko rutajya kuri ifoto ntago ryagaragara ryose ariko hasi muri karindwi cyangwa umunani banibuka niho bavuga ibikwiye gukorwa Accord de Rwanda na Nairobi sigomba gushyirwa mu bikorwa kandi zigomba gushyirwa mu bikorwa Kagame avana abahungu be muri Congo Alors kuba tabavana muri Congo bivuze iki ni ukuvuga yuko bamwe bavuga bati UPDF shaka gutabara Kagame muri Congo nkeka ko batakora iyo mistake abavuga yuko UPDF yafitanye na Kagame muri Congo cyangwa Muhoozi bimwe yavugaga ati mi nge na my uncle ntabwo nkeka ko yakora iryo kosa ryo kujya gufasha Kaga muri no gufasha Kagame cyangwa uncle we muri Congo nkeka ko UPDF yabikoze kosa rikomeye batarengaho mwatwandikira muri commentaire zanyu namwe mukatubwira icyo mutekereza ku kuri urugendo kuko nabonye benshi basanga bavuga bati niki cyari cyujyanye abagabo ngenyeka ko nta kindi rero gikomeye usibye icyo mbona ko cyamujyanye no guhabwa ubutumwa ibiganiro byabaye bihagarariwe na president wa Angola João Lourenço Muhoozi abagenwe n'umuryango w'ubumwe bwa Afurika nyuma y'inama bumvikanye kunya Nagira ngo mbibutse rero Rwanda Agreement ivuga ko kiratomoye reka twongeye twibutse abakunzi bacu icyamasezerano Rwanda na Angola avuga kuko nicyo kintu gikuru bongeye kubwira Kagame muri ratangaza. Ndiko yiswe igishushanyo cy'inzira kiganisha ku kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Congo. Mugenzi wacu Temistocle Mutijima yayisomye Temistocle. Inyandiko igizwe n'ingingo z'ingenzi zigera kuri zirindwi zikubiyemo ibigomba gukorwa. Ku mwanya wa mbere w'ibigomba gukorwa hari ugusubiza mu buryo imibanire y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Congo iyi nyandiko irasobanura ko ibyo bigomba gukorwa hahagarikwa imirwana ko kanya abarwanyi ba M23 bakava mu duce bari bigaruriye nk'uko umwanzuro w'amasezerano ya Nairobi wabiteganyaga harimo kandi kugarura umwuka w'ubwizerane hagati y'ibihugu byo mu karere no gushyiraho uburyo bwiza bw'ibiganiro n'ubwa politiki hagamijwe gukemura ibibazo by'umutekano biri mu burasirazuba bwa Congo kugira ngo bikubiye muri ingingo bigerweho iyi nyandiko iravuga ko umutwe witwaje intwaro wa FDLR n'indi yose ukomokaho nka CNLD FRN RUD-RUNANA FPPH abajyarugamba ifatwa nk'intandaro y'amakimbirane hagati y'u Rwanda na Congo igomba guhashywa mu rwego rwo kwizera ko intambamyi y'umutekano irangiye burundu hari kandi gukora ibisabwa byose ngo impunzi zitahuke hakaba gusubukura imirimo y'itsinda ry'ubutasi rihuriyeho n'ibihugu by'u Rwanda na Congo mu rwego rwo kwemeranya kuri gahunda n'uburyo bwo kurwanya umutwe wa FDLR ihuza bikorwa ryabyo rikareba ubuyobozi bwa ICGLR hamwe n'abafatanyabikorwa bo mu masezerano ya Nairobi hakabamo kandi kongera gutumiza inama ya komisiyo ihuriweho n'impande zombi ikazaterana ku itariki ya 12 y'uku kwezi kwa karindwi I Rwanda muri Angola Mu byihutirwa kandi harimo no kurwanya imvugo zibiba urwango n'iz'ubushotoranyi ku mpande zose Iyi nyandiko irateganya ko ibyo bigomba guhita bitangira gushyirwa mu bikorwa hanyuma ibihugu by'u Rwanda na Congo inama mpuzamahanga ku karere k'ibiyaga bigari ICGLR n'umuryango w'Afurika y'iburasirazuba EAC akaba aribo bashinzwe kubishyira mu bikorwa indi ngingo igarukwaho nirebana no gukumira ivogerwa ry'ubusugire bw'ibihugu no kubahiriza iby'ibihugu bihuriye muri ICGLR byiyemeje kuri iyi ngingo
kugira ngo ingingo igerweho iki gishushanyo cy'inzira kirateganya kwagura inshingano z'itsinda rihuriyeho n'ibihugu byo mu karere rishinzwe kugenzura imipaka IGVM ibyo bigakorwa hagamijwe gushimangira uruhare rwaryo hamwe no kuryongerera ubushobozi mu kugenzura gukurikirana no gukumira ibikorwa byose byabangamira ishyirwa mu bikorwa ry'impande zose ziyemeje kubijyanye n'ubusugire bw'ibihugu umutekano n'ituze mu bihugu binyamuryango iyo ngingo nayo iyi nyandiko ivuga ko igomba guhita itangira gushyirwa mu ngiro hanyuma uyoboye ICGLR kuri ubu ariwe perezida wa Angola agakurikirana iyubahirizwa ryayo ibihugu byombi ko bishinjanya ibyo gukigikira imitwe yitwaje intwaro irwanya buri gihugu iyo ngingo abakuru b'ibihugu byombi babivuzeho iki yego nibyo Venuste iyi ngingo yavuzweho kuko harimo ingingo yo kugenzura neza ibirego Rwanda na Kongo bishinjanya byo gushyigikira imitwe yitwaje intwaro irwanya buri gihugu n'ukuvuga M23 kuri Kongo na FDLR ku Rwanda mu gushyira mu bikorwa ingingo harateganywa itsinda rihuriyeho ryo kubigenzura riyobowe n'umusirikare w'ipeti rya generali wa Angola ibi nabyo bikaba bigomba guhita bitangira gukorwa iryo tsinda rikazabifashwamo n'itsinda rihuriweho n'ibihugu byose rishinzwe kugenzura imipaka ari ryo IGVM hanyuma ICGLR ikazasaba umutwe w'ingabo za Loni muri Congo MONUSCO ubufasha mu bijyanye n'ibikoresho n'umutekano mu zindi ngingo harimo kongera ingufu mu masezerano y'amahoro umutekano n'ubutwererane muri Congo no mu karere ibi nk'uko igishushanyo cy'inzira cyo kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Kongo kibiteganya bizakorwa hashyirwaho itsinda rihuriweho rishinzwe gukurikirana no guhuza mu buryo buhoraho gahunda zigamije kugarura amahoro za ICGLR n'iza EAC kubirebana n'ibiganiro by'i Nairobi hari kandi kurangiza akajagari k'imitwe yitwaje intwaro ihora izerera mu karere kongera ingufu mu ishyirwa mu ngiro rya gahunda yo kwambura intwaro abarwanyi b'iyo mitwe no kubasubiza mu buzima busanzwe hari kuzuza ibisabwa ngo abahoze mu mutwe wa M23 bahungiye mu Rwanda batahuke muri Congo kuri aka gace iki gishushanyo cy'inzira gisaba ko havugururwa hakanashyirwa mu ngiro amasezerano yo kuwa 28 y'ukwezi kwa 10 mu 2019 yerekeranye no gutahuka kwabo barwanyi igice cya Runiga ubu bari mu Rwanda hakaba kandi kuvugurura no gushyira mu ngiro amasezerano asanzweho yo gucyura impunzi mu karere ndetse no gucyura abarwanyi b'imitwe yitwaje intwaro mu bihugu bakomokamo ibyo bigomba gukorwa bumvikanyeho bizatangira gushyirwa mu bikorwa ryari Veniste kubyerekeranye n'igihe ibyo bizashyirwa mu ngiro igishushanyo cy'inzira kirateganya ko ari mu gihe kigufi ariko kidatomora naho kubarebwa n'ishyirwa mu bikorwa ryabyo harimo ICGLR EAC leta ya Kongo n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga nka Loni banki y'isi umuryango w'ubumwe bw'uburayi n'abandi kubirebana n'itahuka ry'impunzi n'abari abarwanyiho iki gishushanyo cy'inzira kirateganya ko bireba leta za Kongo n'u Rwanda ICGLR ndetse n'ishami rya Loni ryita ku mpunzi ingingo ya nyuma muzigize iki gishushanyo cy'inzira ku kugarukana amahoro mu burasirazuba bwa Kongo niyerekeranye no guteza imbere ubufatanye mu bukungu hagati y'ibihugu byo mu karere no kongerera ingufu inzego zo mu karere zishinzwe kurwanya ikoreshwa riciye ukubiri n'amategeko ry'umutungo kamere iyi nyandiko igasoza iteganya ikurikirana bikorwa ry'ishyirwa mu ngiro riboneye ry'ibiyikubiyemo kimwe no kongera kubaka icyizere mu bahuriye mu biganiro by'i Nairobi ibyo bikazakurikiranwa n'uyoboye ICGLR muri iki gihe ugomba gutumiza inama idasanzwe y'abakuru b'ibihugu binyamuryango mu gihe cya vuba kitatangajwe ibiganiro byabaye bihagarariwe na perezida wa Angola João Lourenço Muhuza bagenwe n'umuryango w'ubumwe bwa Afurika nyuma y'inama bumvikanye ku nyandiko yiswe igishushanyo cy'inzira kiganisha ku kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Congo mugenzi wacu Temistocle Mutijima yayisomye Temistocle iyi nyandiko igizwe n'ingingo z'ingenzi zigera kuri 7 zikubiyemo ibigomba gukorwa ku mwanya wa mbere w'ibigomba gukorwa hari ugusubiza mu buryo imibanire y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Congo iyi nyandiko irasobanura ko ibyo bigomba gukorwa hahagarikwa imirwana ako kanya abarwanyi ba M23 bakava mu duce bari bigaruriye nk'uko umwanzuro w'amasezerano ya Nairobi wabiteganyaga harimo kandi kugarura umwuka w'ubwizerane hagati y'ibihugu byo mu karere no gushyiraho uburyo bwiza bw'ibiganiro n'ubwa politiki hagamijwe gukemura ibibazo by'umutekano biri mu burasirazuba bwa Congo kugira ngo ibikubiye muri ingingo bigerweho iyi nyandiko iravuga ko umutwe witwaje intwaro wa FDL aditahuka murabyumva rero nagira ngo nibutse bamwe mu babara habashya kuri aya maradiyo babatazi ibyo tuvuge tuvugariza ko Rwanda na Nairobi
ndakeka iro reportage ya VOA ibivuye mu zira byibutsa ibikwiye gukorwa. Eske murumva General Muhozi yabwiye Nyakarunda ati nimuvane abasirikare banyu hariya dore akore ya Rwanda nayo bindi dushaka kwikira mu bikorwa, mwanyandikira mu bitekerezo byanyu cyo mu bitekerezaho, kuko niyo message itomoye abakuru b'ibihugu nibyo bavuga. Niyo position ya Leta Zunze za Amerika, Abafaransa, abantu benshi bihugu byinshi muri Conseil de Sécurité, niyo message bitanga kubahiriza ziri akoro. Ntabwo mbona ikindi kintu umuntu yavuga ngo Nyakarundi yagiye gukora hariya, kuko niba bandika ngo baganire ku bibazo bya Congo ni iki baganira? Niba atari ubufatanye bwa UPDF na RDF muri Congo ni iki kindi baganira se usibye gushimangira yuko u Rwanda rugomba kuva hariya? So ntegereje ibitekerezo byanyu, rero wenda muraza kubyandika mu kanya, ariko hari n'abandi sangaha kuri WhatsApp banditse ariko ku nkuru ya mbere ya update kuri Rujugiro ntabwo ndi buyigaruke, kuko barabaza bati iby'urupfu rwe ntabwo najya kuvuga ibintu ngiye sindi wo mu muryango, nanjye mvuga ibyo nabwiwe n'abantu, ariko ibyinshi birimo kwandikwa ku mihanda kuri ariya macano nyine muvuga ya YouTube mu Rwanda, navuga yuko nta credibility bifite, nta credible, ntabwo biri credible ibyo byose mu kwandika, ndumva nta bifataho nka source, kuko aravuga bati ibi ni ukuri ibyo ntago mbizi, ariko ngiye mvuga ko ibyo biri kuri za channels zo mu Rwanda bitari credible na gato, ari ibintu byo kumisiridinga abantu. Niyo mpamvu rero nanjye simbizi mvuga ikintu nkizi, ariko kubambaza ngo iby'urupfu rwe yaguye he byagenze bite, I don't know, simbizi. Ariko bivuga n'amacane mu Rwanda nk'uko byibaza ni cyabana bagomba kwibazaho, natangiye bibabwira uko bigenda impamvu cy'ibikorwa kuriya ni message bigenewe nyine abenegihugu b'abanyarwanda, kandi twabisobanuye nabisobanuye, ndumva uraza gufatira ikiganiro cyari cyageze usubira inyuma uraza kubyumva. Kwa turi kuri ingingo rero ivuga nyine kuri urugendo, ndumva narwo rwumvikana. Ariko ikindi kintu kiri hano nuko M23 ya Kagame yikomeza kuvuga ngo irashaka ibiganiro. Ariko nkuko Kongo nayo ibivuga, ndumva twari twanabivuze ubushize, Kongo ko ibivuga ntabwo Kongo yama kuganira M23. Iki nacyo abantu bagomba kucyumva. Muzumva bavuga ngo Kongo ntabishaka kuganira M23. Kongo nishaka kuganira M23. Nta na rimwe Kongo yavuze ko idashaka kuganira na buri mukongomani. Ariko baravuga bati twa turagana n'abakongomani bari legitime, bari mu bemera ko ari abakongomani badakorera ikindi gihugu cya gatatu, ikindi gihugu cy'amahanga. Nta na rimwe Kongo yaba yaravuze ngo ntabwo twaganira, yigeze ivuga ngo ntabwo twaganira n'abakongomani, ahubwo Kongo iravuga iti twe twaganira ko tukaganira n'abakongomani kuri politiki y'abakongomani, tudafite ikindi gihugu dukorera. Icyo kintu cyumvikana, ndumva cyumvikana neza, ndumvika cyumvikana neza rwose, kuko ni nabyo abari muri politiki muri Kongo bavuga. Ntabwo Kongo yigeze ilimita abakongomani kuganira ubwabo, ahubwo ikibazo ni ukuvuga ngo abo bakongomani bavuga ngo barashaka ibiganiro, nkuko tuza kubigarukaho mu nkuru iza gukurikiraho. U Rwanda rufite uko ruteza zirana ba muri Kongo. Hari ikiganiro nayo nakurikiye ejo n'abahaye gace kameze kuba ka kabiri, aho abaportologe abanaliste bayisobanura. Iyi ntambara yo muri Kongo ni intambara y'igihe kirekire irateguwe, kuva Kagame akiri ku butegetsi iye M23 izatsindwa, ariko Kagame agumye ku butegetsi ntabwo bivuze ko hatazazana M23 ya kane. Ibyo byumvikane kuko gahunda nuko bakomeza kuza nkuko abakongomani benshi babibona. So ndumva rero nta kindi navuga, nicyo ntekereza ko buriya cyabwiwe Nyakarundi, naho ubundi nta kindi. Ndumva nzabigarukamo mu buryo burambuye kwa gatanu na Charles Kambanda kwa gatanu, niba nta kidobya tuzinjira kuri ubusesenguzi bw'ikibazo cyo mu karere. Ibi byose ndabishyira kuri gahunda ku buryo umusesenguzi wacu nawe azabibaganiriza kwa gatanu nkuko abenshi namwe mubyifuza. Iyo ni inkuru mbarariki Friday. Hari indi nkuru rero nabonye
indi nkuru mwabonye ni inkuru nanone ngo intasi z'u Rwanda zari zifungiye muri Uganda ngo barekuwe. Ubushinjacyaha bwa gisirikare cya Uganda bwatangaje ko bwafashe icyemezo cyo guhagarika gukurikirana abasirikare batanu n'abapolisi babiri bashinjwa guha Leta y'u Rwanda amakuru y'ubutasi. Nagiye gusoma inkuru kugira ngo ndebe impamvu ki warekura aba bantu, ariko ntabwo nabashije gusobanukirwa neza. Nuko bavuga ngo Brigadier Mugabe ngo yavuze yuko nibabona the fresh evidence, nibabona ibindi bimenyetso bishya fresh evidence, bazongera kubata muri yombi. Nuvase kubu ngubu babata muri yombi bagende kuri evidence zitari credible, kuko yavuze yuko ngo nibabona fresh evidence bazongera bakabata muri yombi bakakomeza kubakurikirana. Isaga murayibuka Leta y'u Rwanda yagiye ivuga iti baratubeshyera ibituvugwaho, ntabwo duspyinga muri Uganda, abanyarwanda batotezwa batuza ko turi abanyarwanda, byagiye bivugwa igihe kirekire, ibintu by'amateka maremare. Ntabwo ya Emmanuel komera cyane, nanjye ndagushuhuje rwose ikaze mu kiganiro. Ndabashuhuje mwese. Okay, Mark Mwansi, erega si bya none kuko na Perezida Byarimana bamwishe bamaze kugira ibyo bumvikanye, ariko bayise barasa indege yari imutwaye. Ibyo nabyo birazwi. Ibyo birazwi. Reka dukomeze, wenda dukomeze, ndaza kuzigarukaho nyuma. Aha rero nyine uyu Brigadier Mugabe kubavuga ngo niwongera kubona fresh evidence bazongera babafate, ubu ni ukuvuga yuko nyine evidence bagenderagaho z'abataye muri yombi zidafite agaciro. Kuko nk'hano baravuga ngo bongeye kugaruka ngo hagati yo mu kwezi kwa kabiri no mu kwa gatanu k'umwaka 2022 Kampala yakizaga ikakiza nyine ishinja abaje mu Rwanda bakorera guverinoma y'u Rwanda kuba bakora bira bakora n'inzego zo muri Uganda kuneka. Ibyo ni ibintu byabaye, ibintu Kagame yivugira akivugira ko rutagungira nyina nyina yamwandikiye ibaruwa ngo amubwira ibyo umuhungu arimo gukorerwa, kandi abandi bati yamwandikiye ati kandi nyina ni yaratabarutse. Ntabwo ngiye kubigaruka, ariko ibyo ni ibintu tuzi twaje tuganira abantu bavugana kuri radio bati Kagame nawe ni igikenya rwose, ati mama rutagungira yanyandikiye ambwira ko umuhungu arimo kurengana abandi batise ko nyina yatabarutse akwandikira ati. So ibi rero nabyo bigaragaza nkeka ko biri muri wa mubano wa Uncle na Muhozi, wenda ubabaye CDF noneho n'inasi zirafunguwe, izi nasi zari zigifunze, none umuhungu abaye CDF amaze ukwezi kumwe yabaye we, none n'inasi za Kagame baraziribeye mu magereza y'i Kampala. Cengerero TV, none bazabafungura babe babajyane he mu gihe bazaba bamaze kubatuma iwabi Rwanda? No, ushaka gusanga nyine yari influence ya CDF, none se imyaka bamaze bafunze ubu nibwo babonye ko nta evidence nshyashya bafite cyangwa evidence bagendeho zidafite agaciro? Inkuru ntabwo nyitindaho, nayo irumvikana. Reka turebe kuri iyi nkuru twihuta, cyangwa mwihangane insegonde, ndashaka kureba muri telefone yanjye kuko hari ubutumwa mo kwinjiramo ndebe mbere yuko nagaruka kuri topic, ariko nkeneye nk'iminota ibiri yo kureba muri telefone. Reka mashubije iyi audio nk'iminota ibiri mbere yuko mbanza kujya muri telefone kureba message zirimo kwinjiramo. Hari message nari ntegereje, mwihangane. Mukaho nka CNLD FRN Rudu Runana FPPH abajyarugamba ifatwa nk'intandaro y'amakimbirane hagati y'u Rwanda na Congo igomba guhashywa mu rwego rwo kwizera ko intambamyi y'umutekano irangiye burundu. Hari kandi gukora ibisabwa byose ngo impunzi zitahuke.
hakaba gusubukura imirimo y'itsinda ry'ubutasi rihuriyeho n'ibihugu by'u Rwanda na Congo mu rwego rwo kwemeranya kuri gahunda n'uburyo bwo kurwanya umutwe wa FDLR ihuza bikorwa ryabyo rikareba ubuyobozi bwa ICGLR hamwe n'abafatanyabikorwa bo mu masezerano ya Nairobi. Hakabamo kandi kongera gutumiza inama ya komisiyo ihuriweho n'impande zombi ikazaterana ku itariki ya 12 y'uku kwezi kwa karindwi i Rwanda muri Angola. Mu byihutirwa kandi harimo no kurwanya imvugo zibiba urwango n'iz'ubushotoranyi ku mpande zose. Iyi nyandiko irateganya ko ibyo bigomba guhita bitangira gushyirwa mu bikorwa. Sorry mwihangane, n'umutumirwa wanjye nari nzi ko turi bantu uyu munsi niwe wanyandikiraga. Ndumva nta kibazo twakomeza ikiganiro, ibyo tuzabigarukaho naza kuri radio ku uyu munsi ntabwo byakunze, nari nzi ko tuza kubana. Niwe wanyandikiraga rero. Dukomeje kuri inkuru rero nk'uko mubibona. Ibyo nari maze kubivuga ndumva nta byinshi ndibutindeho kuko aba ni abantu ba Kagame n'ubundi bashaka bari kuwe na Muhozi, ubwo urumva bari mu nyungu ze, ariko nibongera bazabata muri yombi. Ndumva inkuru nayo tutayitindaho ahubwo twavanse kuko hari inkuru ndibutindeho ngira ngo tujyeho mu kanya. Mwabonye yuko ingabo zari ziri muri Mozambique zatangiye gutaha. Nabonye yuko ingabo za South Africa zagiye, haraza gukurikiraho n'izindi ngabo muri iyi minsi. Ikintu cyantangaje rero impamvu ngiye kuvuga kuri iyi nkuru, natunguwe n'ukuntu bise ingabo z'u Rwanda. Ingabo z'u Rwanda, ikinyamakuru cyitwa cyanditse inkuru cyitwa Military African, cyagereranyije ingabo z'u Rwanda, twajyaga tubivuga abantu bagaseka, noneho byabaye ukuri. Cyavuze yuko ngo ingabo z'u Rwanda zitwa Rwanda Defense Force, also known as Rwanda Security Force. Ingabo z'u Rwanda, Rwanda Defense Force, nuvuga ko ingabo zirinda ubusugire bw'u Rwanda, nanone zizwi wenda cyangwa zizwi kuri indi zina ya Rwanda Security Force, RSF. Twaya tuvuga ko ingabo z'u Rwanda ari Security Force zirinda ibirombe. None koko ikinyamakuru cyabyanditse kivuga ko RDF, also known as, yitwa nanone Rwanda Security Force. Twagiye tuvuga impamvu ki ingabo za Kagame ari ingabo ziri privatize zijya kurinda ibirombe by'Abafaransa, ariko ikinyamakuru none cyabyanditse ndaseka ndavuga none se ko RDF ari Rwanda Defense Force, hari irindi zina ry'akabyiniro ingabo za Kagame zitwa? Ndagira ngo ahantu munyandikire komantari zanyu icyo mutekereza. Ingabo zifite izina ryitwa RDF, nta rindi zina tuzi. Rwanda Defense Force, nta zina ry'akabyiniro rindi rigira. Zihinduka RSF, Rwanda Security Force. Mume komantari zanyu numva icyo mutekereza, kuko iki kinyamakuru Leta y'u Rwanda igomba kuzakibaza cyangwa RDF kazagitanga kazasaba ibisobanuro. Cyitwa ngo Military African, cyo cyanditse inkuru, ariko ukuntu cyandika ati Rwanda Defense Force, also known as Rwanda Security Force, twavuga tuti Kagame ajya gucunga ibirombe bati ni ugusebanya, noneho ikinyamakuru kikandika inkuru nk'iyi. Cyavuze rero ko ingabo za South Africa zatangiye kuva muri Mozambique, kinavuga yuko withdraw process zakomeza kuri Botswana, kuba contingent ba Botswana n'ibindi bihugu bitandatu birimo Angola, Democratic Republic of Congo, nayo ifite ingabo muri Mozambique. Ntabwo narimbizi ihugu, ntabwo nigeze menya ko bafite ingabo muri Mozambique, ariko muri cadre ya SADC, ingabo za Lesotho, Malawi, Tanzania na Zambia nazo zigiye gutangira gutaha, ku buryo bavuga yuko depari yabo izaba mu kwezi kwa karindwi bava muri Mozambique burundu. Bakavuga yuko ingabo z'u Rwanda za Rwanda Security Force z'ibirombe arizo zasigara. Ingabo z'u Rwanda urumva ko nizo zasigara zicunga ibirombe, nk'uko ikinyamakuru kibivuga ko
kivuga yuko ingabo z'u Rwanda arizo zasigara hariya zitakitwa RDF ahubwo zitwa nyine RSF Rwanda Security Force izasigara icunga ibirombe twabivuga bakadutuka no gusebanya none iyi magazine Military Africa ikaba ibivuze mwayireba online mwayiguguringa mukareba ibyivuga kuri izi force za Kagame zigomba gusigara zicunga ibirombe nako zimo gucunga ibirombe muri Sadeka ari muri Mozambique uko zitwa so imbaraga nyinshi rero Sadeka irimo zishyira kuri Congo Sadeka irimo zishyira kuri Congo ndumva ibingi tumaze giye tubivuga ntabwo najya gufata umwanya mwinshi kujya kubisobanura nuko Sadeke irashyira imbaraga nyinshi ku kibazo cyo muri DRC okay indi nkuru ngira ngo tuganireho ni inkuru nabonye ariko nayishatse kujya ndee no mu Rwanda mu rumwimerere wayo hari abanyamakuru umwe wampamaga yambaza ati ashaka kugira icyo bimbazaho ndamubwira nti nta information bifiteho ariko namubwiye ko byabaga mu yindi myaka mwabonye bavuga ko Kagame yagiye kuri umupira wa Arsenal na Bayern Munich kandi mwabonye ko kipe yacu umunsi bayisezereye ya n'ubunderega iyo Kagame yagaragayemo cyane niko bigenda pole ku bafana ba Arsenal iyo Kagame yagaragayemo cyane niko bigenda uyu munyamakuru rero ni umunyamahanga yambajije ati abanyarwanda baba barafunzwe ejo ndi bibuka ku nshuro ya 30 ni bangaye ndavuga ngiye nta nubwo mbizi nta kumbizi baranafunzwe ntabwo nibuka niba ari cy'amakuru cyane siko bafunzwe ariko icyo nabonye cyavugaga 2016 ariko iyo inkuru zagiye zandikwa nuko Kagame we asiga arakinze u Rwanda akasiga arushyize muri lockdown ko bagomba gusigara bibuka wagashogoshera akajya kureba imipira ibinyamakuru byose byanditse ibingibi byose babyanditse ku binyamakuru bitandukanye by'Iburaya nkaho ari bwo bimenye kandi uyu mupira wabaye ku itariki ya 9 narabivuze uwo mugoro ndavuga ni Kagame wigiriye yu London ikintu cyamujyanye no kwirebera diri y'abimukira no kujya kureba umupira nabivuze just kuko nzi neza ko ntabwo yaritkayo ukazi yabonye kujya kureba umupira ari London nari kumwe na nari kumwe na koma umutipe twatuye kumwe mu kiganiro yitwandera Isidras je pense kingungwa cyangwa Isidras narabivuze ni Kagame yagiye kwira umupira di turaseka turikomereza nyuma y'iminsi itatu ifoto zanjye gusohoka ariko ntabwo ngewe nzi niba koko hari itangazo cyangwa abantu bafunzwe muri iki cyunamo cy'icyumweru cyabaye ku buryo biba trigger yo kuvuga ngo wajya kureba umupira bagasigara bafunga abandi ibinyamakuru birabyandika byinshi bitandukanye ariko nta nkuru yo mu Rwanda mfite ubwo uwabayifite yambwira ariko nge ntayo nabonye kuko bavuga yuko ngo biri kuri website ya polisi y'u Rwanda iyo website nagiyeho nta nkuru nabonye ivuga bafunzwe cyangwa amabwiriza bahawe mu gihe cya COVID bivuze ko nge naketse ko abanyarwanda basigaye bitwara neza babafunze imyaka 29 babwira bati murapfobya ubu basigaye bibwiriza abanyarwanda babaye abana beza riga ariko wambwira ko regime imara imyaka 30 ikukurugutura amatwi gukubita mu mutwi gukubi ukaba utaraca kenge bakaba bakina gufunga ku nshuro ya 31 ubigiye tumaze kuko abanyarwanda ntibaramva yuko iyo tugeze muri ibi bihe bagomba nabo korohera leta so nta nkuru nabonye no mu gihe ntayo nabonye ubwo baba bafite bazayimone nzabigaruka ejo ariko nagira ngo nkonfirme ko media z'abanyamahanga nyinshi ziragaruka kuri iyi nkuru nkuko nabivugaga ngiye hari umunyamakuru umwe wambajije mubwira ko nta kintu mbiziho ambaza ati waba mu byo muganira mwaganiriye ku bintu by'abanyarwanda bafungwa mu gihe cyo cy'icyunamo mubwira ko muri iyi minsi muri iki cyumweru cy'iminsi 7 y'icyunamo nta kintu yigeze mbivugaho nta n'inkuru nabibonyemo ariko ubwo mu byandika buriya bafite source ariko nagiye mbona abantu batwitinga nyine ibintu byo muri 16
16 aribyo bakora reference cyo giye ngo mu karere ka Huye bari bafunza abantu barebaga Premier League yes cyo giye ni inkuru muri 2016 izo nabonye abantu bagenda bagarukaho ariko muri mwaka 2024 nta article nimwe mfite yo mu Rwanda bivuga ariko buri yabari abajournaliste bandikiza inkuru baba bafite source zabo bahagazeho kuko nkuko nge nababwiye ko ntayo nzi ariko kugira ngo checking kuri nge peut-être inkuru ngo nihuye abagera kuri 21 bafashwe bareye umupira mu cyunamo yandi ku tariki ya 14 z'ukwa kane 2016 isatu 355 yandikwa netwa Ferdinand Maniraguha ya abantu bagera kuri 21 barebaga umupira wa FAAB mu murenge wa Ngoma mu karere ka Huye bafashwe na polisi mu kimwe cyo kwibuka uyu wa kabiri tariki ya 12 mata ya niyo nkuru yo mu mwaka 2016 ariko 2024 ntabwo nzi niba baratanze raporo uziko ubundi batanga raporo ngo yabapfubije abafite ingenga bitekerezo ariko nyeka ko bose bahawe na ibingira kuko ibingira kira kiganduro yakoze cyahamuye abanyarwanda benshi yarababwiye ati hari wa murongo wa His Excellency ni wo tukireba ati kugeza n'ubu ngubu ati abantu baravugira kuri ntibajya barenga wa murongo navuze nti gutega amatwi umuntu nka ibingira avuga amagambo nkariya kumva ibingira avuga ibintu nkabire umva nyine ko bishekeje uravuga uti muri yako kubabuza undi muntu watanga inyigisho ku banyarwanda kureka gufata ibingira akazari ya gukangata no gukanga abantu anyway ubwo ndumva ntacyo nabivugaho reka tujye kuyindi nkuru indi nkuru ngira ngo tuvugeho ni nkuru irebana na Kongo tujuru imundi huta ngo nababwiye ko ntari butinde kuri mugoroba rwose munyanganire ni nkuru irebana na Kongo ejo nane bagejejeho ikiganiro kirebana n'icyo cya mbere cyaba politologue muri Kongo uko babona kiriya kibazo cyo muri Kongo bavuga yuko ibi byose biterwa na no kudahana no guhakagame rugari aba banyamakuru yari ikintu bagarukaho ari nabyo nabonye muri Kongo bavuga ngo Patrick Muya yarapfubya ngo yavuze ko apfuye abatutsi abahutu n'abatwa kandi koko nibo barapfuye n'ese wambwira ko nta muryango nyarwanda utarapfushije n'uwuhe kereka utari ku butaka bw'u Rwanda wenda baravuga ngo Muyaya ngo yapfubije genocide ngo Kongo yavuze ko mu Rwanda 94 hapfuye abatutsi abatwa n'abahutu none se Blinken cyangwa opposition America siko bivuga nufata ko abantu batapfuye amaraporo yose maze imisi masomera se simbereka ko opposition FPL yavugaga kugeza ku itariki ya 15 ko abatutsi n'abahutu barimo kwicwa bakicwa n'agatsiko k'intagondwa z'abahutu siyo opposition ya FPL kugeza ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa kane bigeze matariki 20 nibwo FPL yatangiye gukora genocide ivuga genocide mu kwibasira abatutsi bigeze matariki 20 nibwo FPL yatangiye guhindura langage yakoreshaga itangira gukoresha ijambo genocide ikorerwa abatutsi ariko urumva byafashe iminsi irenga 14 kugira ngo bakoreshe iryo jambo genocide y'abatutsi mbere bavugaga ubwicanyi burimo gukorerwa abatutsi n'abahutu bugakorwa n'agasiko k'abahutu muri ayo matangazo yose ndayafite anga uyashaka nyandikire kuri WhatsApp ndayamuha itangazo rya nyuma naberetse byavugwa na Dusaidi hari tariki ya 12 we yaravuze ngo ni conflit ethnique ndumva nari nabibabwiye mu biganiro bishize reka ndebe niba iryo tangazo ndifite nesta ndebe muri archive zanjye ahangaha hano hari tariki ya 12 z'ukwa kane hano genocide yavuga dispute the fact that as a systematically genocide of the Tutsi and the Hutu opposition political
Naba no muri opposition political has been carried by the gang extremiste Hutu bivuze iko ni genocide y'abatutsi n'abahutu bo muri opposition yakozwe iri gukorwa has been carried out by a gang of extremist Hutu irimo gukorwa ngo na hari ubwo gang umgenge mu cyarwanda twabyita ngo iki ni umutwe w'ibihubutsi umutwe w'ibisazi egenge kuko egenge n'abantu babakora ibintu bibi egenge n'abantu bafite ibintu bibi bitari smart wa mugani bibi ariko urumva niko babi defensa ganga aravuga ngo kandi ngo media ngo ibinyamakuru ngo media ngo bya biravuga ko this crisis ari a tribe conflict we wish to make it clear that this is not a political conflict and not a tribe conflict bakavuga ko ngo Rwanda the Rwandese Patriotic Front kwatari umutwe w'abarebere w'abatutsi ahubwo ari national organization ngishinzwe gukora advocacy ya unity democracy security no kurinda abaturage n'ibyabo anyway ntabwo ngiye kubitindaho yumwe twa twabiganiriyeho ikingenzi nuko kugeza kuri itariki bavugaga abahutu n'abatutsi bicwa n'abandi bahutu abaheza nguni ya urakoze cyane nkundira kumba hafi abaheza nguni gang of extremists abaheza nguni abatutsi abahutu barimo kwicwa na gang y'aba extremiste abahisa ngo babahutu bigeze amatariki nka 20 nibwo batangiye guhindura batangira kuvuga no ariko je pense que mfite niyo baruwa mwihangane gato ndebe niba nahita nyibona hano hafi yanjye kuko igihe batangiye guhindurira izina tumva bifite muri archive zanjye angaha in seconde ndebe hano muri archive zanje byinshi mba bifite imbere yanje okay sinzi niba nahita nyibona no naba mbeshye sinzi niba nahita nyibona kuko hano ndimo ndabona amabaruwa gusa Roger Bobo yandikiraga muri Roni ayo dareri yandikiraga Kagame ibaruwa ya ibaruwa ya Saidi nduva nayo ifite neza imbere yanjye nzayiza n'ejo ejo nzayizana kuko ndazifite oya ndayifite mwihangane nanga ko kumvuga ikintu sinyimite nyerekana kugira ngo banatajye kugishakira handi mwihangane in seconde nyizane mbere kitariki babihinduriyeho tariki babihinduriyeho ndayifite rwose ndumva ari tariki hago ndumva ari nka tariki ya 20 z'ukwa kane nibwo batangiye guhindura iyo mvugo ibaruwa reka nyizane rwose ko ndayifite pe ntabwo ari uguca ku ruhande tariki 26 okay katurebe ya tariki 26 z'ukwa kane ya nari navuga tariki 20 nari off iminsi itandatu z'ukwa kane nibwo batangiye kuvuga genocide mu Rwanda nabwo ariko ntabwo bavuga genocide y'abatutsi genocide mu Rwanda urumva ntabwo bavuga genocide y'abatutsi ni genocide mu Rwanda donc urumva bavuga ati mu Rwanda mu genocide ni Rwanda no genocide niko twabyita subwo simbizi
ubwo nimwe mushobora kuzamenya uko mwabyita ariko ngiye ndababwira ibyari bihari icyo gihe uko babyitaga banyiru bwite reka nyishyire anga muyibone i dokima uko bayitaga tariki ya 26 bamwe bavuga ko genocide mu Rwanda niko bayita genocide mu Rwanda ariko bakavuga nyine ku bwoko bw'abatutsi bwibasiwe okay voilà ngi dokima murayibona yashyizwe yanditswe New York 26 avril 1994 genocide mu Rwanda wajyamo kareba ukasoma nibyo na haho bitari byo nababwiye baravuga ko ni naba extremiste b'abahutu barimo kuyikora na bitwa ngo ni interim government bagomba kuba denonsa bakaba kuba restinga no kubajyana mu butabera irero nibyo nyine iyi niyo baruwa dusaidiana tukutekeye 26 yo ku 12 yavugaga abatutsi n'abahutu hano none naravuze ati ni genocide mu Rwanda irimo ku extermina abatutsi ethnics tutsi ethnics group kandi koko nibyo baricwaga yes wabica ku Rwanda yababeshya akavuga yiko ngo abwira president ngo the mass killing of Rwandan tutsi ati barimo baricwa for no reason nta yindi mpamvu so ibaruwa ishaka nawe yayinsaba naza kwimwoherereza urumva yuko nibwo yatangiye gukoresha iri jambo le 26 iyo nyito yatangiye igihe bari Arusha ubwo bagosora yavuze ko batashye bagiye gutegura indunduro this is when abayiza ngo batangiye kubona Habyarimana ko yarimo kwemera gukorana na FPL no ntabwo ari byo ijambo genocide byatangiye gukoreshwa mu kwezi kwa 10/90 ryakoreshejwe n'abatutsi hari document mfite yo muri Pentagone cyangwa CIA hari document mfite yo muri Pentagone cyangwa CIA reka ndebe yavugaga iyo dokima ni ibitekerezo ngo bavanye mu banyarwanda b'abatutsi bababaza uko batekereza ku gitero cya FPL bababaza avi yabo yo kubinkotanya zateye ndakeka ntabwo nabiteguye mwihanga ntabwo biteguye ni mu kwezi kwa 10 nka tariki ya 15 ndumva aribwo uyu muntu yavugaga iyo baruwa yaje yari avi y'ibyitso cyangwa abantu b'abatutsi niko bayise icyo batekerezaga ku gitero cy'inkotanyi kuko nari nayisomye reka mbabwire ibyo nabonye ubu ntayo nayitegura ariko nduma nzayizana ubutaha baravugaga bati Fred Rwigema yes yateye ashaka kudafata igihugu ariko agafosinga Habyarimana okay urakoze cyane ko wakoraga reference ku nyito yes yabaheza nguni not genocide urakoze so bakavuga yuko ngo iyo note yavugaga ibitekerezo by'abatutsi uko babona igitero cya FPL bakavuga yuko ngo Fred Rwigema icyo ashaka gukora ari ugufosinga ibiganiro ashaka gutuma haboneka ibiganiro hagati ya leta Habyarimana ndetse na leta okay ndayibonye olala ariko das iyi dokima bayise niyo bise ngo analyse de la situation par la population d'origine tutsi tariki ya 15 z'ukwa 10/90 iyi analyse yari ishinzwe kureba uko population rwandaise d'origine tutsi uko batekereza kuri coup de main militaire yeshuwe yo kuprolonga na psychologically kugira ngo barebe uko ba obtenir des résultats
assez rapide kugira ngo bamobilize bamobilize des Hutu contre perspective de retour yo kugira ngo monarchie abigaruke. Ibi ni ibintu biri muri document ngaha naga ari ibintu ngiye ndimo kubihimba. Ijambo genocide ryarakoreshejwe rero. Bavuga yuko lekanyikira hano kuri ekrana nayo muyirebe. Nyikire kuri ekrana muyirebe. Okay. Ubundi iyo nziko ndi bivuga mbitegura kare ariko hari gihe mbona ibitekerezo bindi nkahita mbona ko ari ikintu gishobora guhita nzanamo kugira ngo cyumvikane. Aha ngaha hari muri 90 ku itariki 15. Okay, document imira loadinga iraje. Okay, ngiyo document. Hano hano baravuga ngo content encore sin victoire militaire. Bakabona ko hari akui de zome bakavuga ko na moye iva muri diaspora bakavuga bati cette victoire militaire ishobora guprena cyangwa ikagira ikeshapa échapper au génocide murabona échapper au génocide chama génocide rero ryakoreshejwe d'abord bwa mbere ngo nicyo bita ngo population d'origine tutsi iyi nanarize iri muri za archives z'abafaransa z'abafaransa ina analize yavuye muri archives z'abafaransa kurabona hasi baravuga les troupes françaises n'ababiligi bakavuga nyine ikintu cyo kwexterminer les tutsi donc urabona ko gutekereza kuri victoire militaire ya Rwigema ne croyez pas babonaga ko shaka kuba ari ibintu biri kure nk'indoto ariko hano bavuga ngo kweshapa au genocide urumva rero ntabwo ari ubwa mbere genocide rikoreshejwe hariya mu Rwanda byaranakoreshejwe muri 90 rero kubera ko ari ibitekerezo byavuye muri iriya population d'origine tutsi kuri situation iriya ntambara uko babitekerezaga iyi ntabwo ari sije du jour ahubwo nuko nari mbonye ari ngombwa ko nagira icyo mvuga hariya kuko sibwo bwa mbere yakoreshejwe twihuta nagira ngo turebe kuri situation muri Congo kuko n'iyo nagira ngo dusorezeho kugira ngo mbe nabona uko najya mu yindi gahunda muri Congo nababwiye ko okay kona kwatse namba yawe ya WhatsApp iri ya byaranze nakwandikiye biranga uyimpe neza rwose. Okay ndayandika hanga muri commentaire ari gomba kumenya gushyiraho code y'igihugu neza ndayikwandikira muri commentaire mukanya uze kunyandikira izo documentate nzikoherereza. Reka turebe rero analyse y'abaportologue muri Congo batekereza ni kiganiro cyiza kirimo amasomo abakongomani uko babona iriya ntambara muri este u Rwanda rero bashoraho ariko ikinumvise bona bwo nahise nsanga ari ikintu gikomeye nanone fo kucyandariza neza baravuga bati uko Kagame abona abahutu muri Kivu Kagame ntabwo abona abahutu muri Kivu nk'abantu wa mugani nko sero uko babibona ahubwo Kagame abona abahutu bose muri Kivu nk'intera hamwe abana abakongomani barimo gukora analyse y'intambara irimo kubera ku butaka bwabo uko Kagame abona abahutu muri Kivu abona abahutu muri Kivu nk'intera hamwe namagambo afite uburemere koko alors tekereza rero niba population hutu yo muri Kivu ibonye yuko Kagame ifata nk'intera hamwe yo Kagame avuga ati intera hamwe ziri muri Congo buryo bavuga ngo population y'abahutu muri Kivu iyi nanarize abakongomani ntabwo ari amagambo yanjye Serge bifite uburemere bukomeye iki ni ikibazo cy'igihe kirekire nk'uko nyakwigendera Perezida Roland Désiré Kabila avuze ati la guerre c'est la longue yabivuze muri 1998 none tugeze mu mwaka 2024 kandi nta nubwo uzi ko intambara ishobora kurangira mu gihe kigufi cyane ko tudega amatwi iki kiganiro turagikora analyse tumaze kucyumva ubwo mwakwandika commentaire zanyu ibyo mwumva mwifuza yuko twaganiraho ariko ni audio nziza numvise ko ifo kudufata umwanya tukayanalizaho. C'est pratiquement dû à ce qu'on appelle pratiquement
le privilège de l'impunité. Parce que dans cette guerre, Kagame a été un instrument, une passerelle. Mais il est plus machiavélique, plus rusé, qu'il a pratiquement fait pire que ceux qui ont conçu le plan. Attendez, un instrument, une passerelle. Donc derrière lui, il y a des puissances ou des gens qui le poussent à faire ça. Effectivement, derrière lui, il y a des puissances. Je rappelle simplement que en 93, les États-Unis ont subi un échec cuisant au niveau de la Somalie. Et le 3 mai 1994, le gouvernement Clinton, l'administration américaine, a pris une loi qu'on appelle le décret présidentiel PPD 25. Cette loi dit ceci, donc en fait, cette loi interdit aux troupes américaines d'aller sur le terrain. Mais deux jours après, le 5 mai, la loi est explicite en disant les Américains ne peuvent soutenir militairement et financièrement que les États là où les intérêts nationaux américains sont mis en jeu. Et les intérêts nationaux américains, c'est en RD Congo. Parce que depuis toujours, les Américains, à travers les Belges, veulent récupérer ce qu'ils ont pratiquement semé au Congo. Rapidement. C'est quoi exactement? Qu'est-ce qu'ils ont semé? Rapidement, les constructions au Congo ne sont pas l'œuvre des Belges. C'est la Chase Bank, la banque de la famille Rockefeller, qui a prêté de l'argent aux Belges. Et les Américains estiment que le Congo utile, caoutchouc, minerai, tout ce que vous voulez, leur appartient. Alors, puisque ce Congo-là leur appartient... Et ça, c'est votre analyse, Niké. Vous pouvez vérifier, ce sont des analyses, je ne suis pas le seul à les dire. Puisque ce Congo-là leur appartient, ils ont droit de vie et de mort sur les richesses de la RDC. Alors, ils ont utilisé le Rwanda de Kagame. C'est comme cela, Kagame jouit du privilège de l'impunité. Et ce privilège a été démontré par Carla Del Ponte. C'est-à-dire que tous ceux du FPR qui ont fait la guerre au Congo, qui ont posé des actes criminels au Congo, ne peuvent pas être poursuivis par la justice internationale. Cet accord a été signé avec les États-Unis. Pour le Rwanda, n'a pas jugé les Tutsis. Il n'a jugé que des Hutus. Et d'ailleurs, c'est ce qui a fait le départ de Carla Del Ponte d'Arusha. Parce qu'elle a trouvé anormal qu'on ne puisse juger que des Hutus. Donc, ce privilège de l'impunité, aujourd'hui, est vécu avec la présence de Bill Clinton. Et la guerre qui s'est déroulée entre le régime du président Habyarimana contre le FPR du président Kagame était en réalité une transposition sur le sol africain d'un antagonisme entre anglo-saxons et français. Le régime ou l'armée du président Kagame, quand elle arrive de l'Ouganda pour prendre le pouvoir par les armes au Rwanda, et vient en réalité pour chasser le protégé de Mitterrand. Il y avait le président Habyarimana qui était le protégé de Mitterrand, il y avait Mobutu Sese Seko qui était aussi le protégé du précaré français, c'était les francophones. Et donc, ça s'est décliné en termes de la guerre d'influence entre les États-Unis d'Amérique, leaders du monde anglo-saxon, avec les Britanniques. Suivez mon regard. Quand vous voyez, par exemple, qu'au lendemain du démarrage de la commémoration, le président Kagame est allé à Londres. Donc, au sein de la MONUSCO, je crois que ça existe encore, hein, il y avait le DDRRR, et à travers ces programmes, nekawanda twa tuvuga nga gatoya wenda hari ibintu bibiri navuga hano kuri iki kiganiro cy'abagabo
bavuze kuri Kagame kuba dahanwa privilege d'impunité ya Kagame, je suis d'accord nabo, ahanga rwose ndemeranya nabo. Privilege d'impunité ya Kagame nibyo, kuba Kagame dahanwa imyaka ikabaye mirongo itatu nini, nta uramubwira ati hano amubwira ati wenda wateye nibuye inkoko. Yes, Kagame yaracyokiwe nyine, numva yuko ukomeza kugira inyota yo kunywa amaraso, akumva yuko nyine afite license to kill. Je suis d'accord n'abaportologue rwose ko bavuga bati privilege d'impunité ya Kagame ahabwa n'Abanyamerika, ahabwa n'Abafaransa, nibyo uriya vuze. Ikiganiro mba nagikase kugira ngo ngere kuri bit, ntabwo njya kuzana byose. Banakomoje ku ruhare rw'Ubufaransa, ariko muri privilege maze iminsi nabonye, kandi nongeye nshimira Abanyarwanda burya ibintu turimo tugomba kugirana ubufatanye bwo kungurana inama no gufashanya. Ntaratangira kubona ziriya kabri, hari ibintu bimwe nanjye ntumvaga, ariko bitewe n'uko bimwe mbibona nkirwa mbisoma, hari n'ibyo nsoma nkakira ku ruhande bavuga n'ibingibi, oh igihe cyabyo ntikiragera, igihe cyabyo ntikiragera, ariko bituma amaso yanjye abasha gusikana mu bintu nohererezwa buri munsi, mbasha gucishamo amaso. Ikintu navuga ngaha, wari uzi ko Abafaransa burya Abafaransa rwafataga Habyarimana, ariko bamukiraga no kuri pressure yo kugira ngo azane amahoro mu Rwanda. Hari imwe muri kabre ubutegetsi bwa Mitera bwabwira Habyarimana ati niba force yawe le fare batari capable yo kudefanda igihugu cyawe, ntabwo tuzashyira Abafaransa bacu kuri frontière inye ngo bakomeze abe bapfira Abanyarwanda. Izo message zirahari. Niba mfite abantu hano bashaka kuzajya babisobanura, najya mbiba bakaza bakabisobanura, ariko hari byinshi mbona ntabwo umwanya wo kubijyamo kubera ko ni too much. Ariko navuga yuko regime ya Mitera yihukije igitutu Habyarimana imusaba gushyiraho reza kowe kugira ngo banegose intambara irangire. Biriya bavuga ngo regime ya Habyarimana ngo Abafaransa bakomeje kuyifasha, yes muri cooperation barayifashije, ariko iyo urebye militaroma ukareba ibintu Habyarimana asabaga Abafaransa ntibabimuhe, bakamupusa ahubwo kujya muri negotiation. Hari dokima zigaragaza inyandiko Habyarimana yandikiraga Abafaransa abasaba ibikoresho, bakavuga ati no, ntabyo tuguhaye. Tekereza umunsi Kagame yarabwiye abasponsor bati nkeneye autant de materiel, uko bigenda karigo zita zikubita ikanombe zikaderivuringa ibikoresho. Ariko kujya cya Habyarimana, Habyarimana yasabaga ibikoresho bakamusubiza bati ntabwo twabyapruvye, ntabwo twabyemeye. Izo dokima zirahari, ariko nibivuze yuko batanyuraga inyuma ngo boreze twa grenade, boreze twa karachinikove, boreze zitwa zaguzi, barabikoraga. Ariko za materiel ashaka zikomeye bamusubizaga ibaruwa bamubwira bati no, ntabyo tuguhaye. Ibyo birahari na hariya hari aho nasomye bavuga bati niba force zawe zitari capable kurwana intambara, ntabwo Abafaransa bacu aribo bazajya kugwa kuri front line, bakabimubwira. Ariko Kagame bigenda bitese. Narimagaritse audio kugira ngo ahantu naho umuntu ajye havuga, kuko hari igihe bavuga ngo Abafaransa ngo nibo bakoze ibi bakoze ibi, ariko hari niyo pression bamushyiragaho, bamubwira bati kora ibi kugira ngo les accords de paix zijye mu bikorwa, intambara yabo ari priorite. Abafaransa iyo kredi ntabwo bayibaha, ntabwo bashaka kuyivuga i Kigali, bazavuga ko Abafaransa bateguraga genocide, kandi koko buri wese agomba kubazwa ibyo yakoze. Ariko nkawe irimo gusoma ushaka kuvuga uti reka ndarame nsome ndebe ibi bintu byo bivuze iki, ntabwo wavanga izo dokima zanditswe ejo bundi, zanditswe muri icyo gihe cy'intambara. Kagame yatatse bigenda bite, bahita bamuzana ibikoresho byose. Aje niyo mpamvu rero impunité kuri Kagame mbona yabaye baje, kuko nyine nta kintu bigeze bamubwira bati ugomba gukurikiranwaho. Uriya musesenguzi yavuze ukuntu baciri imanza zaciriwe Abahutu, nta mututsi acira urubanza, nuva ko nta mututsi umukriminel uriho rero nta mututsi umukriminel ubaho. Ibingira muri cya kiganiro kiri bavuga ngo ukuntu babaga biruka bajya guhagarika genocide,
ariko rekambahe testimony mu hari iremera iremera na hantu nzi cyane ko narabaga cyane muri za vacances mu kwezi kwa 9 muri 94 yewe narebye hari iremera umuhanda wavaga abantu bita kugasoko ukayiva kugasoko kagenda ugasanga uwikubita usanga mujya kugera ahantu hafi kuri totali ni umuhanda uri paralele no kwa rando wayo gari kabiri bigenda igakomeza muri feroji kabigeze kuri iganika nombe sobrarirwa hari umuhanda w'igitaka wabaga hepfo rero abantu bagenda muri kaburimbo ya ruguru uci imbere muri rompoe kwa rando ugaci imbere yanzu ya nzirorera hari aho bubatse banki zigama y'abasirikare muri rya kwe niba ariko babyita ukagenda tudurwa muri 94 ndabyibuka ari ahantu narahaciye ndabireba ndasuye imiryango yari ariko narahabaye cyane Remera none ikintu cyantunguye nuko nabonaga ingo z'abantu b'inshuti nagezemo nasangaga hari abagore n'abana abagabo ntabwo kibazo tariko buri rugo abagore n'abana barahari kuko bari bahungiye muri stade I Remera hari n'abantu bahise bahungira muri stade ku ikubitiro abagore n'abana barahari ariko abasore n'abagabo ntabo n'uyu munsi nabuze igisubizo abagore n'abana barahari ariko abasore n'abagabo ntabo afera ubwana buto bw'abagwari ariko abandengeje imyaka 15 ntabo abagabo n'abarengeje imyaka 15 ntabo n'uyu munsi nabuze igisubizo iyo ni testimony mbahaye yanjye kwita cyanjye kuko navuga n'imiryango nayivuga igera kuri 5 hari gihe mbonjamo na rero ibintu Nadine Kansinge yandika nkabona abantu baramutukari nkavuga nti ya yureka abashinyaguzi wa mugani yureka abashinyaguzi sanga abagore n'abana barari abasore ntabo abagabo ntabo ibingira ati twarirukaga tujya guhagarika genocide yes uravuga uruhande rumwe bingira ariko ntago tubwira nawe yageze ikabwayi ngira ngo agiye kutubwira rero sene y'ikabwayi naise ntekereza Esperance Mukashema n'abandi umuhungu w'isheja muri cya gitabo uziko Mukashema twaganiraga tubwira ibyabikorega kurazo ahageze numva giye kutubwira ibindi ntago yatubwiye uko byagenze abihaye imana n'ibindi byose nari ngeze ngo nihagiye kutubwira uko byagenze ariko mwibuka se kwibingira bakoze sene ngo bafite ukuntu babahannye ngo bitenire bakoze Kagame bwa butabera bwa nyirarureshwa avuga ngo yabahannye ngo bakoze bidakorwa harya ibingira nawe yari arimo sinibuka ariko imyaka ibaye myinshi ariko arabitwa ko bafu bakurikiranwe n'inkiko zabo za gisirikare aribyo Kagame yabibwiye La Forge ko abakoze ubwicanyi muri APR hari inkiko bagiye kuzabahana ariho bavuze ko abo bagumisiriza n'abandi ngo bafite ukuntu bahanwe kuko nyine barenze kuri protocol za APR zo kurinda ikiremwa muntu bakora amahano hanyuma bakora amahano kagarukongera kuba integre muri Rwanda Defense Force cyangwa Rwanda Security Force ya ibyo ni ukuri Mitera yabisabye kenshi kwa Byarimana ya negosia kugira ngo amahoro ataye mu Rwanda ariko se Bizimana yabivuga cyangwa mu Rwanda babivuga ariko kuko abantu bamwe bahari urubyiruko bavuga ko ari omwe 63% ara rubyiruko aya mateka ntago bazayababwira ya uravuze uti bazina ndayizeye tiburi kintu ni giye cyacu abafaransa ntibazashyigikira ababakunda bazokwikangura ntabwo nzi ikirundi ntabwo njyabasha kukimeteza ururimi rw'igifaransa kitagikoreshwa ku isi wenda ndakeka message bayumvise ariko ibyo byo nagira ngo byumvikane kandi urabona ko singenye n'ubivuga
iyo gitutu cyamitera n'abafaransa cyari kuri leta bya Imana bakamwima n'imbunda ariko se babwira urubyiruko babivuga muri za burabuhamya bwabo no bazavuga ko ari bo bacuraga genocide bafatanyije nyine na leta y'abatabazi reka dukomeze kuri audio kuko ntabwo nayiri nyinanyije n'imagaritse kugira ngo tubanze dusobanure hariya ariko namwe mufite ibitekerezo mwatanga reka dukomeze twumve ikintu gice gikurikiraho ama yave une tripartite gouvernement congolais ACR Rwanda aussi. Alors, beaucoup de chefs de l'air ont intégré l'armée rwandaise, ça on ne les souligne pas. Il y a ceux qui ont été intégrés dans l'armée rwandaise, parce que l'armée rwandaise est constituée pas seulement des Tutsis, il y a des Hutus, il y a beaucoup de Hutus qui sont venus du Congo. C'est ça la malignité de Paul Kagame. Et dans les corps expéditionnaires rwandais en appui à M23, on retrouve beaucoup de Hutus qui viennent du Rwanda. Alors, il n'y a pas eu un système de réconciliation nationale au Rwanda. En tout cas, au Rwanda, si vous émettez sur différemment de Kagame, si vous exprimez une opinion contraire, c'est pas comme ici au Congo où il y a l'opposition. Le président Tshisekedi promeut l'exercice des droits de l'opposition et il est à féliciter pour ça. Mais au Rwanda, c'est tout autre chose. Donc, vous critiquez les pouvoirs au Rwanda, vous êtes assimilé au FDLR et on vous traite des révisionnistes. Et donc, il n'y a pas du tout de réconciliation nationale au Rwanda. Mais par contre, ils sont allés renforcer l'armée rwandaise, il les a intégrés et ils sont renvoyés au Congo pour poursuivre l'exploitation du Congo. Il y a un auteur bien connu qui s'appelle Bernard Debré qui a écrit un livre qu'il faudra absolument lire, « Les retours du Mwami », où on montre qu'avec l'arrivée des Kagame au pouvoir, il qualifie ça du retour de Mwami. Mwami, à l'époque, il y avait des rois Tutsi à l'époque, des Kigeri, des Mutara. Avec ces retours du Mwami au Rwanda, après le génocide, au fait, il y a une autre guerre qui a continué au Congo. Certes, il y a eu le génocide au Rwanda, qui a été condamné au niveau international, mais il y a eu des massacres. La guerre a pratiquement continué au Congo. Et là, ceux qui payent la facture, les lourds tributs, c'est des Congolais. Et maintenant, on parle de plus de 10 millions de morts. Et donc, l'effort à faire pour nous, Congolais, c'est quoi? C'est de demander l'installation d'un tribunal pénal international sur le Congo. C'est vrai, sur le plan international, on dit, voilà, c'est très coûteux. Mais la MONUSCO, elle a été très coûteuse, comme mission de maintien de la paix. Et je crois qu'un tribunal pénal international sur le Congo serait moins coûteux même que la mission des Nations Unies qui a été très onéreuse. Mais il faut compter quand même sur la détermination de Congolais. Ce qui est intéressant, c'est que la population congolaise appuie les gouvernements congolais et tous les efforts du président Tshisekedi pour dire non à l'agression. Vous savez, lorsque dans la ligne officielle du gouvernement, on dit pas question d'engager quelconque négociation avec la M23 aussi longtemps que ne cesse cet appui que le Rwanda apporte au M23. Les messages passent bien et il y a une symbiose entre le gouvernement et la population. Et je crois qu'il faut maintenir ça. Et je vois ici le général Ekenge, porte-parole de l'armée. Quelque chose. Il faudrait qu'on encourage vraiment les relations civilo-militaires. Notre armée doit être davantage appuyée par la population congolaise. Nos forces de sécurité doivent être appuyées par la population congolaise. Qu'il y ait une complicité positive entre nos forces de sécurité et de défense et la population congolaise. Comme ça, toutes les caches de l'ennemi, toutes les stratégies du Rwanda qui s'infiltrent au sein de la communauté congolaise, que l'on puisse dénoncer toutes ces poches, toutes ces cellules-là qui utilisent Kagame. Et voilà, c'est le travail qu'on doit faire, l'amélioration doit être fait, des relations civilo-militaires. Merci beaucoup, je rappelle. Parce qu'il y a déjà cette confiance entre les gouvernements et la population. Merci parce que vous mettez... Reka tube duhagaritse na none aho ngaha, ibintu aba bagabo barimo kuganira biri interesa cyane, umuntu yabyibazaho byinshi. D'abord, iki rwose urumva ko n'abakongomani barabizi, bazi neza ko force ya FDL yabaye integre muri arume y'u Rwanda. Hari abahutu benshi ngo bari muri arume y'u Rwanda, urumva ko abakongomani basigaye babivuga rwose nk'aho iyo bajya kuyintegra muri arume rwandaise, arume ya RDF baba hari
ariko hera kuri kubayobozi bayo gwarakabije abitwa ba ninja babaye muri arire baba muri FDL hari n'indi zina ryabaye rega buriya nuko twibuka arire tukibuka twatuga FDL hari n'indi zina rimo hagati hari undi mutwe yavutse nawo njya numva arabakongomana bisobanuye kuko nta binose byose nimbyibuka nzabishyira ku rupapuro kugira ngo tujye tubigaruka abantu babyibuke aravuga ngo nta reconciliation yabaye mu Rwanda titimagine umukongomana akubwira ati ibyo mubona mu Rwanda nta reconciliation yabaye waruwambwira ati reconciliation irahari wa mugani ibingira aravuga ati irahari mu Rwanda tekereza kumva ari ibingira kugira ngo reconciliation irahari mu Rwanda ese ubundi mwajye bareka societe civile ikaba arivuga reconciliation abantu rezomba ni forme batubwira reconciliation bati kabare batubwira reconciliation ate ibingira tubwira reconciliation ate kuki batareka abihaye imana bakarebo bayivuga kuki batareka societe civile kabare bivuga ubundi defisi abantu bari ni forme za gisirikare babashinzwe ibintu bya securite ntabwo ari bo babwira ibintu bireba na vie sociale biba ari by'abasivile la plupart ariko uzasanga iwacu mu Rwanda abantu bari muri uniforme niwe wabwira abaturage uko babana niwe wababwira uko igipimo cy'umwe n'ubwiyunge kigezweho kuko nibo bategekesha dictatorship ya gisirikare ubutegetsi buriya bwa Kigali ni ubutegetsi militarization ni ubutegetsi bwa gisirikare ntabwo ubutegetsi bw'abasivili biranumvikana ni nayo mpamvu tubizi guhera ku isibo kuzamuka kugera muri village Urugwiro ahaterana abantu babiri batatu habarimo inzego z'umutekano nta bwisanzure abasivile bagira kuko igisirikare kiri integre mu basivile mujya muyibona iyo bicaye bari mu nama inama iyo yose yaba ya mituelle de sante abambaye uniforme za gisirikare bari benshi kuruta abasivile inama yiga ku ireme ry'uburezi abambaye uniforme za gisirikare bari benshi kuruta abasivile inama yari birumvikana murabizi niko tubayeho muri dictature nkiri ya Kagame uyu mugabo aravuga ati nta reconciliation mu Rwanda rero avuze umwanditsi wanditse ku kintu kitwa ngo returu y'umwami kugenera umutesi bwa Kagame nka returu y'ubwami arabisobanuye kubona Kagame agaruka ku butegetsi ni nko kubona umwami ugarutse ku butegetsi hari n'abantu byabambwira ati ubutegetsi buri mu Rwanda n'ubw'ingoma ya cyami nuko bwitwa ko buri muri Repubulika umwami yatangiye ishyanga kuko batinyaga ko aje yaba umwami uganje bamutsinda ishyanga ariko Kagame nawe ni umwami byose ntabwo ari uko tubyevanta ni ibintu biri muri public uyu mugabo ati rero ati yari umwanditsi wanditse nyine igitabo agereranya igaruka ry'umwami ati bakora ubwicanyi bwinshi ku butaka bwa Congo ubwicanyi bwinshi ku butaka bwa Congo bavuga miliyoni n'amamiliyoni ati gushyiraho urukiko rwa Congo gusa urukiko rwa Congo urwo rukiko rwa Congo rwakuta aruta nka budget ya operasiyo y'umuryango w'abibumbye urwo rukiko rwaba ruhenze rwakuta amafaranga aruta agenda ku muryango w'abibumbye aya ni amagambo akomeye cyane ni ikiganiro cy'abakongomani ariko ubona yuko kivuga kurari rw'u Rwanda muri Congo neza kikavuga n'ibibazo Kagame arimo gutera muri est ya Congo ibi rero iyo turimo kubivuga muri iki gihe baravuga bati muri abapfobyi muri abahakanyi bati muri abicanyi ubu noneho kigezweho ni uvuga ngo ingengabitekerezo ya jenoside analize nk'izi kuzijyamo udashyigikiye leta uhita uba umuhakanyi ubu niba mvuze ni ibingira ibyo avuga si byo ibingira nawe yari akwiye kubabazwa cyangwa ya privileged impunity batangiriyeho imigira ntakwiye kubavuga hariya wenda n'urugero kuko ubivuze muri ubu buryo bavuga bati wowe umushaka w'iki ariko imigira nimo kuvuga ngo abantu bavuga ibitanyana mu Rwanda ngo n'abanegationist ngo bafite ingengabitekerezo aroro niki kivuga se kwibingira ibyo avuga we ari ukuri nyakuri kuko igihe kitagirwaho impaka niba nta dibishaka kugirwa ahantu mu gihugu kivuga ko gifite demokarasi ubwo ni dictatorship nyine hakwiye no kumanika indi verisi ivuga iti ntabwo ndi dakora nawe ibyo uvuga bwa nibingira kuba abanyarwanda baba baricanye byarabaye
kubanyarwanda barafashe mipanga bagatemana byarabaye kuba tariki ya mbere wari ufite imyaka 25 uratashye warabikoze kuba wararwanye na barwendeye byarabaye ariko ntago bivuze yuko nawe batakubonaho inenge bakakubaza ariko nawe hariya ntago urimise kigoroye ariko bashavuga ko ari wowe waharanira uburenganzira bwawe abandi batagiraga icyo baharanira iyo bageze mateka y'u Rwanda burya nge njavuga nti umuntu abakwiye kurara makavuga ati uku ni ukuri uku si ukuri tukaba dufite nk'umwarbitre uvuga ukuri usifura niba ukozoroje bagasifura niba urariye bagasifura ariko ni byandi byo kurarira ugarurarira ukavuga uti nusifura ndakurasa so ina ni politika ya venkeri rero kuvuga venkeri nuvuga ngo watsinze niwe wivuga imyato akavuga ati abandi bose nibo bari babi nibo bari babi nibo bari babi kugeza nubwo muhena no kuba mwabanye bakaba babi nese uyu munsi siko wumva basike bavuga ububi bwa pasteur Bizimungu yaramaranye nabe imyaka ineriwe uri imbere bakorana uyu munsi bakaba bamuvuga hariya ngo yarafite ingenga bitekerezo harya mujya kumwakira ntago mara muziko afite ingenga bitekerezo tekereza kuvuga ngo Bizimungu ni Tito Rutaremara bivuze ejo bundi ngo yarafite ingenga bitekerezo ukibaza uti mujya kumugira president ntago mara muziko afite ingenga bitekerezo mujya kumugira president ntago mwari muzi ko ingenga bitekerezo ayifite amateka mutubwira yakoze muri 73 bamwe mwari bakukimuye tubwira uyu munsi kandi mwayarenzeho aya mateka bayarenzeho bakorana nawe ubu barabitubwira muri 2024 batubwira ububi bwe n'ingenga bitekerezo ye kandi mwaramukoresheje ibyo mukoresha birarangira muranje muti ubaye igifobagane jya mu gihome ufite ingenga bitekerezo reka dukomeze twumve kino kiganiro cy'aba bakongomani ntabwo asigaye igice kinini noneho tube twari ibitekerezo mwanditse kugira ngo tube twasoza kuri ingingo Maîtriser la question, vous avez été rapporteur justement de la commission défense et sécurité à l'Assemblée nationale. Mon général, nous parlions tantôt des rapatriements volontaires et même forcés des FDLR vers le Rwanda. Juvenal l'a dit tantôt, certains FDLR ont même intégré l'armée rwandaise. Mais le prétexte persiste. Kagame continue à signer en disant que le FARDC continue à collaborer avec le FDLR, ce qui pourrait justifier la présence de l'armée rwandaise aux côtés d'M23. Je disais tout à l'heure que c'est la RDC qui paye le prix, le grand prix de la présence des FDLR au Congo. Et parmi les 10 millions et plus de morts, les FDLR y sont pour beaucoup. En plus de ce que le Rwanda nous fait subir à travers ses supplétifs. Mais allons un peu vers l'histoire. Après les génocides, effectivement, les ex-FARC sont venus chez nous. Ils se sont constitués en FDLR. Mais il y a eu l'AFDL. L'AFDL a occupé ce pays de l'Est à l'Ouest, du Nord au Sud. La FDL, c'est l'Alliance de Forces démocratiques pour la libération du Congo, de M. Laurent Désiré. Piloté par le Rwanda. Ah, piloté par le Rwanda. Et un Rwandais, en l'occurrence James Kabarebe, était le responsable numéro un des FAC, Forces armées congolaises, à l'époque. Le prix, le grand prix de la présence des FDLR dans... Merci parce que vous maîtrisez la question. Vous avez été rapporteur justement de la commission défense et sécurité à l'Assemblée nationale. Mon général, nous parlions tantôt des rapatriements volontaires et même forcés des FDLR vers le Rwanda. Juvenal l'a dit tantôt, certains FDLR ont même intégré l'armée rwandaise. Mais le prétexte persiste. Kagame continue à signer en disant que le FARDC continue à collaborer avec le FDLR, ce qui pourrait justifier la présence de l'armée rwandaise aux côtés d'M23. Je disais tout à l'heure que
c'est la RDC qui paye le prix, le grand prix de la présence des FDLR au Congo. Et parmi les 10 millions et plus de morts, les FDLR, ils sont pour beaucoup. En plus de ce que le Rwanda nous fait subir à travers ses supplétifs. Mais allons un peu vers l'histoire. Après les génocides, effectivement, les ex-FARC sont venus chez nous, ils se sont constitués en FDLR. Mais il y a eu l'AFDL. L'AFDL a occupé ce pays de l'Est à l'Ouest, du Nord au Sud. L'AFDL, c'est l'Alliance des Forces démocratiques pour la libération du Congo, de M. Laurent Désiré Kabila. Piloté par les Rwandais. Ah, piloté par les Rwandais. Et un Rwandais, en l'occurrence James Kabarebe, était le responsable numéro un des FAC, Forces armées congolaises, à l'époque de Laurent Désiré Kabila. Le numéro un des renseignements militaires, le numéro un des renseignements civils étaient tous de Rwandais. Qu'est-ce qu'ils ont fait des FDLR? Parce qu'ils occupaient tous les pans, toutes les forêts, toutes les villes, toutes les localités du pays. Qu'est-ce qu'ils ont réalisé comme résultat contre l'FDLR? Ça, c'est une question que je laisse pendante. Après cela, il y a eu le CNDP qui a été créé. Après le CNDP, avant le CNDP, c'était le parti de du RCD, RCD Goma, qui était le produit du Rwandais, des Rwandais. Le CNDP, la même chose. Qu'est-ce qu'ils en ont fait des FDLR? Nous sommes arrivés à un certain moment où ces accusations persistaient. Et le gouvernement congolais a décidé qu'il y ait des opérations conjointes. J'ai suivi son Excellence, M. le ministre Mouyaya, avec le ministre de l'Industrie, qui était à l'époque gouverneur. Vous voulez parler de Julien Paluku Kaongia. Qui a rappelé que de janvier à février, pendant pratiquement un mois, c'était en 2008. Et je vous rappelle qu'à l'époque, j'étais le porte-parole de l'opération Kimia, Kimia 2, qui était devenu plus tard Amanleo. Les Rwandais sont venus dans le cadre de l'opération Umoja Wetu. Et j'ai les bilans avec moi. Allez-y, donnez-nous les statistiques. Le bilan, c'est de l'opération Umoja Wetu, c'est 153 combattants FDLR neutralisés définitivement lors de cette opération-là. On est allé dans les coins et recoins de Rutshuru, de Masisi et de Walikale. Et après, il y a eu les opérations Kimia 2, devenues en 90, non, en 2010, Umoja Wetu, jusqu'en 2012. Il y a eu beaucoup, je dis bien, beaucoup de... L'évaluation conjointe faite par la MONUSCO, le Rwanda et la RDC estimait les FDLR à 1500 combattants. Et tout au plus, on pouvait extrapoler jusqu'à 2000 combattants. Là, c'est jusqu'en 2012. Lorsqu'on a évalué la force FDLR, les combattants armés, on les estimait à 2000 combattants. Et on a neutralisé jusque 1500 et quelques combattants. Et il restait 300. Moi, j'étais porte-parole et je m'occupais des statistiques. À un certain moment, on avait les chiffres négatifs. On a dit, mais où sont-ils? Donc c'est minimisable. Voilà.
Et cette force-là ne peut pas constituer une menace pour les Rwandais. Malheureusement, dans l'imaginaire de Kagame, tous les Hutus, pour ne pas dire tous les habitants du Nord Kivu ou du Sud Kivu, sont des FDLR. Ça, c'est ce que lui, il pense. Alors que les FDLR comme force ont été ramenés à une force résiduelle qui ne constituait pas une menace pour le Rwanda, mais qui constituait des coupeurs de route pour les Congolais. Et vous l'avez dit, c'est... Adita Huka, mon abdium viscerero, langa wenda, porte-parole wa FARDC a sorege, ahana sorege na hanunyine, ibibazo byacu birakomeye mu karere. Urumva ati abahutu bose bo muri Kivu kuri Kagame abafata nk'aba FDLR. Ikibazo gikomeye cyane. Reka nkosore gato hari ahantu navuze nashaka kuvuga Alison de Forge, njye navuze la Forge. Alison de Forge nabyitiranyije nakoze nyine ereri kuriya. Ariko nduba mwahise mwumva icyo nashaka kuvuga. Uri umunyamerika kazi wahanuwe wagize impanuka y'indege. Ya nta kibazo dukurikira ariko komeze nubwo bufobagane bwawe ibitutsi byawe ntacyo bidutwaye. Tega matwi. I commentaire irakomeye yuyu mu porte parole wa FARDC. Urumva ukuna shoje n'ibinavuze n'ibintu bikomeye cyane ariko reka turebe mu byavuze kugira ngo wenda abatumva igifaransa bumvemo duke bashobora atangiye nyine avuga ko Kongo irimo kwishyura ikiguzi gikomeye cyane bagahita bavuga ziriya 10 millions de moro ko ari Kongo irimo kwishyura ikiguzi gikomeye cyane. Akavuga ati reka duhere inyuma amateka, duhere muri histoire muri 94, tumaze iminsi tubigarukaho tuvuga uko byagenze. Atangira avuga ati FDLR bari bafite igice kinini cyo muri Zaire, bakoreshwaga n'u Rwanda. Arongera ati twe mu nzego z'umutekano, chef d'état major yari James Kabarebe, ati ushinzwe renseignement militaire yari umunyarwanda, ushinzwe renseignement civile yari umunyarwanda. Bakoze iki kuri izo nyeshyamba? Ikibazo cyiza cyane. Bari bahugiye mu biki? Barasahuraga muri Congo. Barasahuraga muri Congo rwose. Barasahuye n'i Kinshasa, indege zigapakira zikaza i Kigali. Ibyo ni ibintu bizwi. So arabisobanuye rero ati chef d'état major ari Kabarebe yakoze iki, chef wa renseignement militaire yakoze iki, chef wa renseignement civile yakoze iki, bose bari bibereye mu busahuzi bw'amabuye y'agaciro muri Congo, ndetse banibye no mu mabanki ya Congo baribye. Arakomeza ati bashinze RCD Goma yari y'u Rwanda, bashinga CNDP y'u Rwanda, bashinga 23 ya mbere ni ya kabiri. Hari izindi ntambara zagiye ziba, ariko avuga ati iyi mitwe yose ko yabaga ari y'u Rwanda kitarwanyije abo barwanyi kandi yaraheraga muri Kivu, yose ituruka ku ruhande rw'u Rwanda. Kitarwanyije aba bantu bitwa ko babangamiye umutekano w'u Rwanda kandi bari hari. Ajya mu cyo bita operation conjointe bagiye bakora ahera mu mwaka w'2008, avuga ingano y'abanyarwanda bashubijwe mu Rwanda abo babashije kunetralize. Hari abo vyetu twafasha aba FDLR basaga 150, avuga operation Kimya. Hari aho yavuze mu mwaka 2010 ko banetralize abasaga 1000 barenga, avuga yuko estimation y'abari basigaye batageraga kuri 300. Aravuga ati iyo force ya FDLR isigaye munsi ntacyo atwara u Rwanda. So duhere hanga rero kuva mwaka 1996 kugeza magingo ya intero ni imwe. Umu FDLR uvuye muri Congo
aragenda agahabwa red carpet Kigali akaba integre muri FARD muri RDF akagarurwa muri Congo. Ibyo ntabwo ari ibanga, birazwi. Noneho wambwira uti pretext ihorwa izanwa na Kagame yabifite buremere iki? Ubu rero noneho umukongomani avuze ikintu gikomeye cyane, azanye ikintu gikomeye cyane, revelation iri bujye mu mitwe y'abakongomani, surtout mu bwoko bw'abahutu bo muri za Kivu, ko umuhutu wese afatwa nk'interahamwe mu mboni ya Kagame. Aya ni amagambo akomeye, ni amagambo akomeye ku muhutu uri muri Kivu, kuko niba umubwiye uti dore uko ikibazo giteye, umuhutu wese afatwa nk'interahamwe muri Kivu, nuvuga ko umuhutu wese muri Kivu buriya araza kubitekerezaho. Njye ariko nsanga ari amagambo abakomeye cyane, kuko niba ariko mu mboni ya Kagame bitekerezwa, uyu musirikare yarakwiye kuzera bora akatubwira ukuntu yabimenye ko umuhutu wese muri Kivu Kagame ufata nk'interahamwe. Kuko ni ikibazo gikomeye cyane. Ubwo namwe mwabitanga bitekerezo, ariko njye numvise ari amagambo akomeye, ku buryo umuhutu wese muri Kivu rero yumva noneho ko agomba guhaguruka akarwana na Kagame, kuko Kagame amwita interahamwe, byaba ari ikibazo gikomeye cyane. So ndakeka ari ibi rero nari mfite twari kuganira kuri uyu munsi, bindi tuzabigaruka mu biganiro by'ejo. Ariko wa mugani, tunasubiye kuri iki kibazo wa mugani tukareba. Ibibazo Kongo ifite uyu munsi nuko bisobanurwa n'u Rwanda. Kongo ni iki itakoze ifatanye n'u Rwanda ngo kimure kiriya kibazo? Abantu bose Kongo yagiye ifatanya n'u Rwanda kwica byari mu nyungu zandi, byari mu nyungu za Kongo. Uyu munsi ukavuga abantu babirwa bavuga ngo Kongo nyine iri mu bucuti bw'akadasoka na FDL, faca shakura butesi bwa Kagame, yavuze yuko nako Kagame yavuze ngo yirirwa batoza baha n'ibikoresho n'ibindi byose. Ariko abakongo baravuga ati nitwe ba victime ba mbere bizi ntambara zimo kubera hariya. Kibazo cyane ndacyumva rero, uravuga uti komera mo frere, diplomasi ya Kongo nayo isha kubita ikibazo. Ni gute ejo bundi Rwanda Minisitiri Rutundura asinya ibintu nka biriya? Asinya ibintu nka biriya kandi afite dezerema zivuguruza ibyo bintu. For examples, igihe Biruta avuga ko FDL iri menasi ku Rwanda kandi igakorana na FARDC, kandi iki gihe Karega yari Kinshasa yivugiye kuri Top Congo ko FDL itakiri ikibazo. Ereka baribagirwa. Karega yarabivuze, sinangombwa ko Karega bivuga. Iyo Kagame yotorezwa kujya muri Congo akagenda akica mudacumura, akagenda karasa abandi bantu, akica, ubundi akagaruka avuga ngo arimo arafumbira amashyamba ya Congo, akizasiyo yindi yayikurayo yo kujya kuvuga ati Tshisekedi arashaka kunkuraho akoresheje aba FDL muri Congo. Iki kibazo cyaraganiriye igihe kirekire, nge nkeka ko Congo igomba gufata responsabilite zayo ikakemura ibibazo byayo. Na ubundi ntabwo mbona ko na Sadek izakomeza kuvuga ati nitwe tugomba kugukemura ibibazo. Congo igomba gufata responsabilite zayo, Kongo igomba kwirwanaho ikarengera ubusugire bwayo. Sinzi ko arundusha kurengera Kongo kuruta abakongomani ubwabo. Urakoze cyane kuri iyo message nawe wanditse ati nange nkeka ko ruko bikwiye kugenda. Kongo igomba gufata responsibility ya mbere ikirwanira, ntago ari abanyamahanga bazaza kwirwanira, ntabwo ari bazaza kwirwanira. Habwa abanyamahanga za kwirwanira. Nandi mo gushaka akantu kamwe ahangaha, ariko ikibazo nari nakivuze ubushize, ndumva kitari butinde, kubera ko buri gihe usanga ubona ko ikibazo aba bamatsi bihugu bamaze kugiterateranya.
barakona na Kagame ariko bakahita bashyiramo agakoryo bati hagarika gukorana na les FDL kandi babizi neza ko nkuko rutundura bisobanuye nkuko porte parole Farde bisobanuye bamaze kubisobanura bati Kagame niki tutaguhaye ku butaka bwacu ko waje ukica bushoboye ko twakuretse ukabica ikindi dusaba ni iki nawo 300 rero bavuga nuwabwira Kagame ati ngwino rwose ubice azavuga ati no havutse n'amandiri joro azavuga ati ari n'izindi minja zaraye zivutse we ubwo ni muzime nzice wa mugana nge ni ku kibazo nkibona simona solution kongo ifite igomba gufata decision yayo ku giti cyayo igahaguruka rwana na Kigali bikabirukana muri Kongo naho ubundi batabikoze ntabwo mbona inzira y'amahoro ishobora koneka muri Kongo nkuko abantu batekereza yuko kiba kibazo kizarangira Christopher tundira kwitwibutsa ati turashaka gukemura kibazo burundu ibyo turabyumva ibyo turabyumva rwose ariko umukino wa Kagame ni umukino uvuga ngo abatutsi bararengwa muri Kongo uyu mukino wa Kagame ukinnye igihe kirekire ni ikarita ya genocide ari nabyo twatangiriyeho muri ingingo ntabwo uzambwira ngo uzumva yuko ugomba gukomeza iriya karita mu karere UPDF nitabafasha ya operasyon udahigwa ni yo ntabwo izabaho rwose ndabibona ko yarapfubye ntishobora kuzaboneka Kongo igomba kwitabara izabigenza ite ikibazo cyo ku Rwanda rwabo akoro de Rwanda twazibukije nizo zigomba kongera kuganirwa kuko niyo nzira iboneye akoro de Rwanda niyo nzira reka twibutse ku kibazo cyanganiro gihe kirekire reka mbibutsa aka clip mbere ko dusoza kino kiganiro cyacu ça dérape on ne gère pas des dossiers de telle importance vitale pour le pays avec les réseaux sociaux et avec si vous voulez un comportement qui non seulement diplomatiquement mais moralement aussi est inadmissible. Nous étions là à Luanda. Nous avons été rencontrer la délégation rwandaise conformément à l'initiative qui a été prise par les facilitateurs désignés par l'Union africaine. Nous avons travaillé à des référendums. Ça signifie que la réunion ministérielle n'avait aucune décision à prendre. Nous tirons des conclusions et on défère le dossier à l'autre instance. C'est la réunion des chefs d'État, les deux chefs d'État, sous la médiation du président Lorenzo. On a fait ce document-là. Ce n'est pas un communiqué. Ce n'est pas une déclaration. En tout cas, ce n'est pas un instrument de média. C'est un document confidentiel. Et je n'hésite pas à dire que cette publication vient de Rwanda. C'est très sûr. Et si j'ai encore en parler, je peux... Nous tous, on s'est piégé les documents. Quand vous signez des documents, il y en a qui en ont l'habitude, on s'est piégé. Même un petit point, on sait que ce point-là, c'est dans le document que se trouve, c'est le ministre de la Communication. Cette autre virgule qui est quelque part n'est pas à sa place, et dans le document que se trouve entre les mains de tel tel. Alors, moi, je dis au Congolais, il faut faire attention. Il faut faire attention, il ne faut pas tomber dans le piège. Ils ont publié ces documents qu'on peut se donner la conscience tranquille. Parce que vous voyez, ils ont souligné, la délégation congolaise s'est engagée et ainsi de suite. Alors nous avons eu, disons les choses, on est sur le plateau, mais il y a aussi le côté pédagogique, des collègues, des amis qui ont dit, mais comment ça se fait comme ça? Qu'est-ce qui s'est passé? Le Rwanda n'a pas d'obligation, il n'y a que nous qui avons des engagements. Il faut lire tout le document. J'ai vu qu'on a même publié tout le rapport. Il faut lire le tout, prendre le temps de pénétrer en profondeur chaque phrase, chaque virgule et chaque point. Je ne vous en dirai pas trop, parce que je tomberai dans les pièges de ceux qui n'ont pas la dignité de leur fonction et qui n'ont pas, si vous voulez, la conscience aiguë de la gravité de la situation. En réalité, nous considérons que c'est un coup qui est fait aux médiateurs.
président Lorenzo. Parce qu'on peut se demander, nous avons au fond, et tout le monde reconnaît ça, un problème de confiance. Il faut construire la confiance. Et le président Tshisekedi a toujours dit, partout qui n'a pas confiance en la personne du président Tshisekedi et de tous ceux qui traitent avec nous en son nom. Et le président Kagame, vous voulez dire. Ah oui, président Kagame, je m'excuse. Président Kagame, ce n'est pas un absilingue avec sous-entendu, donc président Kagame. Le président Tshisekedi l'a toujours dit, et ce qui est fait là démontre que nous avons raison, qu'il a raison de ne pas avoir confiance aux Rwandais. Il appartient maintenant au président Lorenzo de tirer toutes les conséquences. Allez, venons à l'essentiel. Le paragraphe. J'ai dit, il ne faut pas que le Congolais tombe dans les pièges. Qu'est-ce qui se passe? Le Rwanda a toujours justifié son agression par les soi-disant FDLR qui sont au Congo et qui collaborent avec les FARDC. Je ne sais pas si j'invente les choses. C'est ça l'axe explicatif fondamental. Ok. N'oubliez pas, vous êtes les hommes de presse, vous êtes les faiseurs et ceux qui ont l'écriture de l'histoire. Ça fait une année qu'au nom du président et du gouvernement, je dis partout aux Nations Unies, à l'Union africaine, dans les enceintes de communautés africaines, que le Congo demande à toute personne, à toute organisation, à tout État, et que sais-je encore, qui a des informations précises sur les FDLR, les identifier, les localiser, de nous les donner et de travailler avec nous pour éradiquer cela. Ça, ce n'est pas une invention. Ceux qui disent ça, ils ne s'y mettent pas, ils ne répondent pas. Qu'est-ce qu'on a dit aux Rwandais? Ok, maintenant nous allons vous dire, j'explique dans les termes simples, comment on va traiter cette question. C'est ce que nous avons appelé le plan. Et qui devront faire ça? C'est ce qu'on a appelé le programme, quelle activité et comment. Nous avons dit, ok, ne tournons pas autour du pot. Maintenant, il faut aller tout droit dans le problème. Parce que c'est ça, votre alibi. Donc, il faut qu'on entre dans le plan pour commencer à critiquer, tel que j'ai entendu certaines personnes le faire. Je vais donner quelques éléments. La première question, c'est que il faut qu'on nous dise de quel FDLR s'agit-il. Un général, un lieutenant, ou je ne sais pas qui. Il se trouve où? C'est la deuxième étape, la plus logique. Et alors, ça va être quoi? Le rapatriement. Oui, parce que, n'oubliez pas, dans le communiqué d'avril, c'est quoi, 2022 ou 21, il était dit, à Nairobi, tout le monde a signé le communiqué. 2021. Que chaque État, chaque gouvernement qui a de groupes armés en RDC a l'obligation, parce que tout le monde s'est engagé, de parler avec ces groupes armés nationaux mais qui se trouvent à l'étranger pour qu'ils rentrent au pays, l'offre de paix. Nous l'avons fait. C'est ça la présence de Rwanda. Est-ce que le Rwanda l'a fait? Donc, ce sont les citoyens rwandais, les autres le reconnaissent, ils doivent rentrer dans leur pays. Autre alternative, c'est reconnu internationalement, qu'on ait trouvé un autre territoire qu'ils partent. La dernière alternative, on va les anéantir. Ça, c'est pas moi qui le dis. Lisez le communiqué d'avril 2021 à Nairobi, signé même par les Rwandais. C'est comme ça, tout le monde a oublié qu'on a commencé par déployer la force de l'East African Community. On s'est focalisé sur le 23. On a oublié que cette force-là avait aussi l'obligation d'éradiquer la FDLR. C'est là le problème. C'est là le problème. On a renvoyé la balle. Et ils voient que bon, maintenant, ils vont être acculés. Alors, il y a des compatriotes qui jouent ces jeux-là. Qu'est-ce que ça nous ferait, nous, le Congolais, que si il a peur qu'il y a FDLR à tel endroit, on puisse en finir avec les FDLR. Si un Congolais est effarouché parce qu'on dit qu'il faut un plan, il faut un programme pour mettre fin à FDLR, mais il fait le jeu du président Kagame, parce que nous savons qu'il y a des FDLR qui sont fabriqués à Kigali. Bien sûr. Il y a des FDLR qui sont fabriqués à Kigali.
On a envoyé, lorsque le président Tshisekedi arrive, on a eu des opérations. Demandez au commissaire des Nations Unies. Et d'ailleurs, en accord avec la technique, je vais demander les tableaux récapitulatifs de ces opérations qui ont été menées depuis 2009. Et on a toujours combattu. On voilà, pourra les mettre à la disposition des médias. Donc là, vous pouvez voir, c'est un tableau opération Umoja. So nagira ngo rero nsoreza anga kuko nuri ya muntu wavugaga ati kubera iki Kongo yemera ibi byose kandi bafite historique y'ibikorwa bakoze tabrongi yinayibuka kuri muri iki kiganiro nkaba rero ngira ngo dusoreza anga kiganiro cyacu cy'uyu mugoroba mbashimire mwese twabanye abo twabanye mwese tuzakomeza ejo ya hari komante nage nakiranga ha zo ku nkuru ya mbere ya Rujugiro ntaza gusoma imugoroba nzazigaruka ejo kandi zirakunza kwakira ndi matelefone abandi bafite amakuru nabo bashaka kupartaja nange mwanyandikira kuri 202 5097 6374 cyamuka mu butumwa bugufi kuri WhatsApp kuri iyo nimero 202 5097 6374 nkuko mubizi proteja umwimerere w'amakuru nta narimwe muzumva inkuru nk'izo twarizirikinza handi tari ngombwa iby'ingenzi n'ibyo dutangariza abantu mbashimire rero ababikoze n'abarimo kubikora kuko ubutegetsi mukomeza gukorera no gukingira ikibaba ya namwe buzabageraho ndashimira abarimo kubikora rero mwitandukanye nabwo kandi mugerageza gupartaja inkuru zose mwamufite mujye mwumva yuko icyo zamarira abanyarwanda bagenzi bacu mwese twabanye no kubashimira ya Frederic ngo Kagame yaguye mu mutego w'abazungu kumara abanyafrika none yakomera se ko arimo kubamara ahubwo ko arimo ngo kubakiza nyine yumva ko ari we ngo uzatuma Afrika yiyunga yikira hamwe so munyemerero twabanye mwese twabanye mbifuriza ijoro ryiza kubagiye kuryama umunsi mwiza ko arimo kubyuka mwese muri abantu b'agaciro gakomeye shimira badukurikiye kuri X muri benshi abatukana bo mu bihorere ikingenzi nuko dukomeza tuganira nta no gutakaza umwanya kuri bo ikingenzi tuvuga amahoro tuvuga urukundo duharanire ko abanyarwanda tubana turwanye mu nyangire turwanye ubwicanyi buri abanyarwanda tubwamagane kandi tutabogamye tuvugisha ukuri dusasa inzobe ibazo n'ibyacu bizakemurwa natwe ntabwo ibibazo nk'ibikomeye bivugwa mu bwiru bivugwa ku karubanda ukavuga uraramye rwose utikanga kugira ngo utange umucyo y'ukubona ikibazo cyakemuka kumva hari ufite ibindi yazadutangariza rero nawe yaza kuri Aditauka akatwaka ijambo kuburyo twabiganira mwese twabanye munyemerere tumaze amasaha presque 17:17 narinzi ko ndi bu kigano cy'ubuvuga kigufi ubu gahunda yanjye ndi wenda ntabwo gikurikiyeho ariko tuzakomeza ejo kubagiye kuryama ijoro ryiza kwarimo kubyuka umunsi mwiza mwese turabakunda cyawe ya Serge Ndayizeye. Impyisi mahumi impyisi nahetse gise wapfuye yarihuse yariwe n'imbwa isirebera bunyenyezi ibyo nabayingana n'iyo nkubiri murabyumva gise wapfuye yarihuse agahinda kanjye wabana kumva gukora imyaka ntarya ntaryama impyisi mahumi impyisi nahetse kanyitura kurya wo mbyara gatuna mbwene n'akanduye ubuzagasabo wacura intimba u Rwanda rwose ruraboroga intero twaje ari Nyamirambo igihugu cyose turarurwana miyove yose na za Nyacyonga iyo zabatsindana za Gasanze kagugu yose gisozi nuko iyo Nyamijosi ndi kuwareba nitwa rutashya imvugo idahwitse impyisi mahome impyisi nahetse impyisi ibiheye ubwirinanura iti nshyira hasi njye mu rugwiro umuhutu nsanga waragatuye ndetse n'umututsi ugihumeka nzabateranya barabanye abo baranywanye inyana n'imweru n'imico myinshi barayihuje ibyo ku rucunshu bibaye inziko ubwo umwana yinshi ababaye umwanda tubyina insinzi abacu bashize abandi igihugu bagihunze tubyina tuzi ko twibohoye kandi twiboshya kanduye imana ubundi yabaga iwacu ubushitani yararutashye mana data waremye umuntu waremye benshi waremye byinshi umenye ibyo nicuzaho wahombye
mbarimo mbazi mbaru gukeye nzaba ndurana nzaba mbarirwa amazina nkayagira inkomoko turi mu kaga kanaga hinda uvuze yuko nyirinza apfuye si uwo mwishe si we gitera ubutumwa nk'ubu mu buhe bose abahanuzi ni mu kitwumva rwa bujindiri turamuzi mu buhanuzi bwa magaya nuzaza ashaka kumara abantu rwa bujindiri rudahaga wari imfubya dutere nimba ubu nta muturanyi twatabazi izina wubatse urya nka ngunda ko mbona ugundira n'iby'abandi b'imahanga ukamwita umwanzi abakwitaga inyangarwanda ubarushije iki kutabihakana ngo turahunabunaho guhaha imitungo myinshi ubu yiswe iyawe mpyisi mahuma mpyisi nahetse ngo ni imitungo itagira beneyo impyisi mahuma irya ntihage impyisi mahuma irya ntihage imariye abana aho utu twatutsi narayihetse njye ndundarunda umuruho wanjye ukubezera ubupfura mu nda bwo buri hehe ibi bifu byanyu uko bitanahaga murya akaribwa n'akataribwa inda nini zanyu zimaze abantu nimunakigira ku mateka yatubase ubugome nk'ubu ndanababwira muryana inzara narababwiye ndabasubiye nimudasenyera hamwe ubundi hutu twatutse ubutatu bwacu nibuduhuze duhashye umwanzi ukugana nyote umuhe icyanyu utarinze kwitegereza izuru ibyaje mwize kuronda amoko ubwo mwe pfundo niwo musingi wo kwigobotora ishyano nk'iri kumvuga nk'ibyo mukanje inzara impyisi se nk'iyo muhetsi y'iki ko ari mahuma isigaje mwebwe wumva hanuye ubupfapfa bwanyu wumbaye umwanzi muzampiga mushege rero singe gitera singe watwaye kizito mwumva mupende cyangwa se rwigara ibi mbona nawe ni nabyo ureba inzozi ziteye uko usinzizi singe karosi singe uzi byinshi nge ndi umuhanzi w'umuhanuzi abasaza b'ubu nabo ni ntabo mpemuke ndamukubu ihawe ijambo ese abo mu rungano bo n'ibandi bo mu nyangire yahawe ijambo ubu mvuze nk'ibi ubu ni nge mwanzi igihugu cyose gihanze amaso ingingo urugunzu niho nkomoka ugeze ku cyo mu bugani wacu ingingo imira ngira ni ntayo mvoma hafi sinishira aba basare barimo ingona aba bana buzuye mu mihanda ibi byabo basigiwe na base birimo abandi ingabo z'umwami batazi koga baragatoye kuko aya mazi si yayandi ba basare barimo ingona impyisi mu bana impyisi mu bange impyisi nahesi impyisi mahuma